Igitondo cyiza wa gatandatu mwiza, weekend nziza, ukwezi kwa cyenda intangiriro zako nziza. Nizere ko mwese rero mumeze neza aho muherereye hose, abadukurikiye gatanu kuri gatanu, nizere ko mumeze neza cyane. Hanyuma rero nk'ibisanzwe turi mu kiganiro Sports Zone, Weekend Sports Zone. Rero ni ikiganiro kiba kwa gatandatu kuva ku isaha y'isaa tatu kugera ku isaha y'isaa tanu, twiganira ku makuru y'imikino agiye atandukanye, ibyaranze weekend, ibiribuze kuranga weekend, ibyabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu, byose tubaza kugenda tubiganaho gatanu kuri gatanu. Reka mbabwire yuko rero ntaza kuba ndi njyenyine, ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Chris. Yola. Meze neza se? Bikoye papa. Fresh. Meze gute se? Meze neza cyane. Okay. Makuru se? Ya, kuri fresh. Makuru ni meza. Cyangwa nta kigenda. Cyangwa nta kigenda. Yagenda. Ngiye yo mbasha kuvuga. Ibi ryanjye risoka kuri nta ryo curuza, by the way. Ngerageza guhura. Ucuruza ijwi? Ijwi ryo curuza. Amaye. Hanyuma ngerageza kugenda. Ese buriya bonso bacuruza iki? Umubiri. Bacuruza umubiri? Bacuruza. Ni abadandaza amagara. Oya, ni abadandaza amagara. Ese mu mukino ndi siko bivuga? Oya. Amagara ntabwo ari umubiri. Nta muntu umubiri. Oya. Ngaho mbwira umukino ndi umubiri cyari cyo. Ntabwo zikiri umukino ndumubiri ni amaso waruri yose ntose kuba na radio ama bonso acuruza iki ashaka bonso acuruza iki zigura vuga iki acuruza ingufu reka tuvuge ingufu hari umuntu utagira ingufu ze ku isi mbese ingufu barazinganya mbese bakarani mbese ubu ngena tunganya ingufu mbese bakarani iyi ndabona ingufu ariko kwikorera abakarani ntabwo ari ingufu ni iki ikintu bijya ibite experience muri karakazi karakunda uzi ko umuntu ubona ngana gutya nyine ubona ko afite uruti rutoye ariko akaba yakukora ibiryo jana kandi atabifite njye rero banjye mfite nk'akabari cyangwa se nkeneye bonse ntabwo nshobora kuzana umuntu ufite ibiro binini cyangwa wateruye ibyo oya abantu bato bumwutse akada umukaratika umukungu fondo buri mu bire we oya rero afite ukuntu ashobora kuba yanagufata akagusora kandi muri disipuline ugasaba gutaka utaka abantu bakayorwa icyo umutarama abaye cyangwa ndi nk'umuhanzi nkakenera bonse barangwa bamubi cyane bariya ntabwo uburi yose ngenda nkagera nko muri ku ngufu nkafata nk'akana k'imyaka 15 kumutse ariko keza kakandi gafite kibi ubundi kakajya kagukorera akazi gatuje buhoro buhoro hari wambwiye ngo yakwifatira abakobwa b'amasugi ngaho nyumvira nahise ubwo bamufashe iki bamufashe iki ubwo yenda byanze bikunze ubwo wasanga hari impamvu yabivuze ntawamenye umutarama se hapi kabisa abakobwa b'amasugi wa gatandatu wanjye ngewe nimeze neza hanyuma se wari ubizi ko n'umunsi ari gutaha saa munani byatangiye umunsi kwa gatanu batashye saa munani ejo nyine byantu n'umunsi saa munani oya byatangiye ejo nyine batashye n'umunsi uyu munsi kuko saa sita z'ijoro nyine batashye ibintu byo gutaha saa munani se uraraza kubishobora bahu niyo mpamvu se nakubuze oya natashye kare nyine numva urumva tuba turi kuri stade navuye kuri stade nzi ko ugiye kujya muri arena imvura ihita imfata igufatira hafi katikati ubona ugateka mbecubitse n'ukuntu wakunda inyama mbese wahari ku kazi wagarutse nonese hariya hantu wahise ujya wagiye imbere kuko nagiye ndya karayi nanavuye hano ku kazi tujya kurya karayi hahantu ubona tujya n'andi wa nahise nta mbese hariya wavuye ryari ntavuye imvura ihise igabanutse ubona kuza ku kazi ntabwo watinze naje imvura mbona nayitangiye kubizana ugateka nigendere mbese nyine byari ibibazo byari rwaserera ejo hari ikibazo ngewe ntabwo ngewe ikibazo imvura sinjye ngewe ikibazo ngewe ikibazo rero abantu rero ntibanyurwa nigwa kabiri baratanya mu rwawe ngewe ntabwo ngewe ntabwo ngewe yavuga ukuntu abantu turi ikibazo cy'imvura mu by'ukuri abantu bose bavuga ati dukeneye imvura dukeneye akantu kakari imvura mbirega ikibi cyane nuko isenye nibyo kandi izuba rireba rihari abantu bagataka ngo ngumva nta kintu kitaba kibi nta kintu kitabura icyiza ni kibi ariko imvura ikibi cyayo nta muntu utakizi irasenye imvura irasenye igatwara nk'abantu barumva ari umuntu izuba ryasenye oya usibye gushyirwa gusa nta kintu shyirwa kwembera agasengero icyo bitwaye izundi hari umujeni ugeze guhura nawe hari nka saa mbiri ntashye ikigoroba baza nijoro mvuye hano murana wifatiye agapira kamwe ku maremare yagakuyemo yagashyize ku rutugu hejuru yambariye ubusa arimo agenda yirindaza gake nta n'ikibazo afite mujene muto ubona nk'imyaka hagati ya 15 na 18 rwose kandi ubona rwose ubona bifiriga nta kibazo mvuye nyine ku zuba nta kibazo ndetse hari n'undi mujene nabonye hano hari ku cyumweru nanjye gufata kamera hano
mura numuje nazamutse noneho ageze urana zino zebra crossing tukambuka mutugiye kwaba bashiki bacu arahirye kumva ageze ahageze kuri za zebra crossing abone hato tubikanye twe tubona kuyemo umupira yarafite igare akuru umupira wo heju ukumva ageze hano kuri bitende amazi ase arimo arazamuka amazi ase gukuyemo umupira bigenze bite hangati rero ndimo ndatutubikanye kandi ngiye mu rusengero ako yangira mu rusengero atutubikanye ndeka gapira nka kuremo ngende hejuru ndi free numva ndimo ndakayaga kaza cyane nagapira ke rwose nikaje none ngira ku rusengero mitengira gute nkama gapira kanje nje mu rusengero nsa neza ndamwimye cyane ah jora oya na logique oya none se ako se birumvikana ugende ku munzu rambo nese se reka umbwire nese kambwira kujya mugire mu rusengero watose arano yibyana na byibyiba nese azana imyenda ibiri nimba ifite kamwe se ana agaragara umuntu udafite kaba ko waba umuntu amafaranga kugura igare ukora amafaranga kugura umwenda ashaka ko ari iryo gare gare umuntu ari muhaye ako nawe utangiye kuzana nizo nkweto se yarambaye niyo none siki none siki nizo nkweto yarambaye niyo pano ere umuntu ashaka none se serika ngubwiye kamubaze umuntu ashaka kuvuga ati ngiye serije bite n'umubano ufitanye reka ngiye ngende mujyane mufata akaboko bwati serije mwemereye pana rimwe agapira kamwe n'agakweto kamwe akakujyana ukabitora ukigendera kwisobanura aracyabaho barari kuri bake je ntabwo barahari je kurumva nta bakibahoza barahari pe biruka kera ndu mwana muto barahari barahari se ubu ngo hari umuntu ugifata ari umuntu ugifata ravaye ngo kirimo ibiro bitanu by'umuceri ibiro bitanu bya kawunga ashyiramo isukari ashyiramo ibishyimbo cyane akajya kureba umuturanyi we cyane barahari pe ni bake atari uko bakoze contribution cyane barahari ni bake pe ariko barahari njenge nkubwira babahari rero imana ibaho umugisha komeze kusubiza bari gukura rwose nabakubira cyane gusa ntago narinzi ko bagihari ngewe asha barahari cyane ariko barahari ntago nanjye ndabizi ko barahari ariko nawe umeze neza ehehe en forme ngewe iyo nakubonye iyo nambona ufite rinete bavuga ati nisaba cyane ndetse nazibagiriwe neterega buri kintu zimfasha izuba naho n'intuzo ni gukora mu mashini ende byo mashini rwose cyane mbameze bari narukuru yindi mpamvu nyuma ara yindi mpamvu yara ko ngiye kutuyizranye wenge nawe akoza sababu za utangiye kuzana i Kigali urazana rwasire nyarugenge urashaka kuba nka Leo ndena rwasire Leo sikutwaye eh respon rwasire rambi cyane y'abanyarwanda umva nge ndu munyarwanda Leo Sports yanjye nyine mbivugira Leo Sports irimo abanyarwanda benshi bayifana kagenza nzi simbizi ndu munyarwanda sinshuti yawe inshuti yanjye magara ako naba reyo nababonye ntimwambonye bagutwekise ibyo bakinye ni mugoro nese ni naba re cyangwa nabakinye babare bari naba reyo nese akinsabare uje kuvuga kuri cyo akagiye mutaramo bicanga akavuga ati mutaramo umukinyi wasimbuye bwa mbere umukinyi wasimbuye bwa mbere wasimbuye bwa mbere avamo muri matches turature ngiye njye mubona ari muri koroze za koroze zimumarije nijoro kwa neje abantu none se buriya murato enibyo atuye kicukiro yarimutse mugisha didi mucyo nyine uranaga ari kabeza reba ku mafaso urahabona uruguterutse nk'ujya kabeza uruguterutse nk'ujya kabeza uratuye yarimutse ubwo kuko ngiye mibuka rwose aba hari akati kati kabeza urabona urabona arano ari reba usamujya nyine ujya kabeza isamudura hazi se za kabeza urahabona za kati aha nenga kurira rusengero rw'abadivantisi ndarubona komeza imbere ugenda usa nk'ujya nyine samuka kandi ntagara gituye kuko ngiye namubaje amaje se se batuye yambwiye ati ni hano hirya gato kabisa umuturanyi rero umuvandimwe ariko ninjoro sha amagaju yawe we magaju no ndabona ni ngiye gufana magaju afite agapira keza kumutse umutoza yaragiye kuri ibintu bya bisude wenda akoza abatoza bamwungirije zabatoza bamwungirije abavuga ngewe wenda nshobora kubona n'abasyana n'abazi udukurikiye tabaze uwo bita Jano urukumva Jano akiye no mu magaju ni magaju nyine nasane akiye mu magaju cyane asane ari umuzamu umutoza abazamu nyine ikiri mukura kubera ko uwo wese ugenda njye nasigaranye na bamwe muri abo uri kuvuga turi kuganira pe ukora n'imvura imvura yabwo bose bahita bugama turugama turiganirira pe ariko bafite ikipe risude bagiye bubaka ibintu wenda tubaza kubiba tubigarukaho ariko bubatse ibintu byabo batuje nta muntu uvuga ngo baguze umukinnyi nk'uyu n'uyu oya
aramutoza rega guza barundaze hanyuma reka nkubwire yuko turi mu kigano sports zana ko turi kumwe nafatanye ko bagiye batandukanye turi kumwe na Gorilla Games. Gorilla Games ni uburyo bwiza bwo kubettingaho urabizi nzi ko ari kubettinga muri Gorilla Games. Gorilla Games akire eh bana grip ubu ngunyi ni tumba rya jera grip nako kanye twese hanyuma Gorilla Games. Gorilla Games urakana kanye numunani karenga umunani urwego kindi kandi urajya kuri eshatu akadomo play Gorilla Games akadomo com bazanye bonus ya buryo bwa bonus ushobora kwagura wakora ipariho ama equipe ane bitubona inyongera ya gata ya karindwi ku ijana avuga ngo umuntu dukurikiye nagura ama equipe ane biciye kuri muri Gorilla Games karindwi ku ijana k'amafaranga washyizeho atu n'inyongera ya karindwi ku ijana nimba washyizeho ama equipe atanu kuzamura bitubona inyongera ya 12 ku ijana bivuga ngo ni ibintu byumvikana uko ushyiraho ama equipe menshi kuva gukura ne kuzamura noneho nujya ku 19 urabona inyongera y'ijana ku ijana ubu niba washyizeho 1000 cyangwa 10,000 urahita ubetinga wenda reka tuvuge niba washyizeho 10,000 ku ipari yaho hari kuzaho wenda 40,000 cyangwa 60,000 reka dufate 60,000 60,000 noneho sasa hita ushyiraho 20,000 tufata noneho 20,000 urebye bikuba byose amafaranga yanze kunzaza kugera aho muri gibi nawe naryo rinarenga nuko kuri bimeze muri Gorilla Games ariko muri Gorilla Games mujye umenya yuko abantu bari munsi y'imyaka 18 ntabwo ibintu bibareba kandi tukanababwira ngo mu betting cyangwa se mu rugero kuko njye nkunda kubibwira njye nkunda kubivuga ku banyeshuri cyane cyane biga university atazaguha minerivare cyangwa byagwa n'ubuceri bwa ghetto warangiza ukagenda ukigira umuntu wa danje ukajya ku betting akaburuse rigiye kaza rero kaburuse ko kagiye no kuza by the way wishyuye randi road nta kibazo kagagiye ko kazase mu ntangiriro z'ukwezi kaburuse witwa Alexi Dusabe se ko mbona abanye n'iki message ngo dutarame live na Alexi Dusabe ntabwo yakubwiye ngo umuposte James and Daniel Dominique na Josh Ishimwe kwa gatandatu n'umunsi muri Perestidia mu Nyamirambo kwinjira n'ubuntu taramana MTN sangapi saa 10 zari zibugoroba se mwache siragara oya ntasahiriwe ntasahiriwe ari itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda bimwe ngo bakina gasugina barakarya nibwo ari buze gukina si muzi se asi match ntago nahereye biriya match na match sinahereye Premier League hari hanyuma rero muri Gorilla Games tunagufitiyemo uburyo bwa jackpot hari weekend jackpot ndetse na monthly jackpot ushobora kuba wajya kuri website nora ukajya handitse GG jackpot ubundi ukajya handitse play now ukahita wakirikaho ukasanga ama equipe 10 na weekend jackpot babaguhitiyemo ugakora neza prediction zawe byazaba nuko iyo mikino yarangiye mu gihe kingana n'icyumweru ukarya miliyoni 10 kizo amafaranga 500 hanyuma monthly jackpot yo rero ni uburyo bw'ama equipe 16 ariko amara ukwezi na ama equipe amara ukwezi ayo ma equipe yose rero nayo ubeti ukora prediction zayo hanyuma rero ugashyira amafaranga 500 ukaba warya miliyoni 60 ariko yo ushobora kwakora n'ipari ebyiri ugahindura ibyo warashyize ku yindi pari nimwe na amafaranga 500 ashyiraho kuba warya miliyoni 60 byakunze prediction zahuye nuko iyo mikino yagenze ikindi kandi nuko ku buryo bwa USSD ari ukujya ku 9 handitse jackpot ubundi ugahita ubona ama equipe baguhaye yaba weekend jackpot ndetse na monthly jackpot muri Gorilla Games rero afite n'uburyo bwanyemeza uburyo umuntu ashobora kubetinga nawe njye na tukabetinga uriye amafaranga agahita yasanga aho ngaho cyane kuvuga ngo ni amafaranga mbitsa kuri konte nawe ukayabitsaho tukabwo umuntu abantu badukurikira byumve njye na Serge turi kumwe ubu dushobora kuvuga ati ni urugero avuga ati njyewe Aesto Kigali iratsinda Gasogi ukavuga ati oya njye Gasogi iratsinda Aesto Kigali tuvuga ati dushyire 10,000 hanyuma Serge iyo Gasogi itsinze amafaranga ahita yegukana nanjye mu gihe Aesto Kigali itsinze Gasogi amafaranga ahita aza kuri konte yanjye ubwo ni muri ya gahunda ya nyemeza ni gahunda y'abantu babyumve ko muri Gorilla Games tubafite ibintu byinshi cyane wagiye ubigarukaho unababwira ko bagomba kubetinga mu rugero kandi mwana uri munsi y'imyaka 18 ntabwo yemerewe kubetinga mutazakora ibara
tazatuma abana rwose bararuka cyane ako yo gatandatu ko ndikuyumva ibintu by'ibineza neza ndikumva no ko nyine mani yaguze Sofia ni amurabat abuzwa n'iki mani ndayikunda pe arinza kukubitira awe kudahowe wowe se tuzanashirono no kwinyemeza afarasenari fana mani ariko je danashiriho arisenari nange zakwiho mani yuno tuzanashira nange nawe tuzashita uzi byo gwa tuzashita kuri Gorilla Games nawe nge nako aga kipe ibintu ngiye kuzagakorera bitanu ah bitanu si byibitse urumva senza kukubita bingara ahubwo urumva nza kukubita bingara wenye nimbwira ibyo nza gutsinda nawe nkuzanzinda bine kuri bibiri eh ibyo nza gutsinda eh ibyo nza gutsinda eh bivuze neza cyane bine edikenti icyo ko bibiri yevuze ko muzatsinda kimwe muvuze ko muzatsinda bibiri twe tugatsinda bibiri ko muvuze muzadutsinda bibiri kuri bibiri rero uribeshye oya muvuze ko muzadutsinda bibiri kuri bine no si muzamwinjije mu izamu ryacu ngo bingahe kuri bingahe ngwe ngwe muzadutsinda imibare yawe ntabwo ibaho yakuraga ibaho Arsenal zinjiza mu izamu cya Manchester United nibusobanuye ibitego bibiri ariko maniyo izaba yinjije ibitego bine ako warakenyeye ko sawa uzuko wakenyeye nka baba tegarugori bo mu rukare kabwire ko muri Gorilla Games rero ibikobo byo rwose biba biri hanze nk'ubu ngubu rwose umukino wa Finland mu gikombe cy'isi ndetse n'umukino wa Venezuela n'ikipe ya Venezuela bivuze gukina ikipe ya Finland ikubiye rimwe n'ibice 0 rimwe hanyuma ikipe ya Venezuela ikubiye gatandatu n'ibice 5 Angola umukino uze guramo na South Sudan umukino waza kuba ukomeye naryoshye cyane ukubiye Angola ikubiye kane n'ibice 10 mu gihe kandi ikipe ya South Sudan ikubiye rimwe n'ibice 21 muri Gorilla Games rero ita kubwira caption yaba bagushyiriyeho bavuga ngo weekend y'imikino irenze kandi imeze neza cyane kuri wa gatandatu championa zirenze nka Premier League ndetse n'izindi hakiyongeraho na Basketball World Cup irimo kuba iyi mikino yose yaguhesha gutsinda akayabo ubetinga kuri playgorillagames.com amasoko atandukanye menshi ariho utasanga ahandi ni inyongera ya bonus mu gihe ukoze ipaririho guhera ku mikino ine kuzamura nakubwiye ine kuzamura makipe rero hari yo hanze Luton Town nimugora kubitwaga na West Ham cyane kipe ya Cadiz nimugora kubitaga Villarreal 3-1 Villarreal ifite n'umutuku ikipe ya Almeria yakubitwaga n'ikipe ya Celta Vigo ibitego 3-2 ikipe ya Sassuolo yakinaga nimugora na Verona Mirasi yihanangiriza muri nyimo kubita 2-1 yari muhitanye kumariyo nawe ni rwase rero menye tangiye kuzana ibibazo bose bakubwira bati ngo muri Gorilla Games rero wowe urisanga ubundi ibintu byose bikagenda neza cyane kakubwira ko rero tunari kumwe na Jia Sane mu gakombe igura amafaranga 300 amafaranga 300 biciri 300 ukajika rwose ukaza kumumeze neza cyane asiriyaji wemeriye ihe muri zo sununu urayimenya Niyimbwira ji yanjye ni umwembe ji yawe witwa Prince Kid ariko yarakoze agashya Kidi aba we yana DJ eh yagiye no kuri scratch akajya scratching ababwiye ati wagwana wagwa ati be quiet Prince Kid ukuna zaga piras eh yeah, Prince Kid azi umupira azaga pira cyane we na platine eh baba babaza umupira mwishya uribuka ryarusha muri ryaga ko nyina aragerageza yajyaga riba Jenda byibuka rwose kuri stage. Baba nyina aragerageza. Aragerageza nyine. Nka ba Prince muri muntu uzi bamwita Juno kizigenze. Ye baba Juno. Juno azi umupira mwishi. None no umutekinisiye. Abwo atizana bora. Umuntu wa Kicukiro reka. Juno ajya no kuri myitozo ariko by the way ni mugoroba. Ayikorana na ba Sabiti. Eh. Kuri Olympia. Eh kuri Olympia bakorera rwose. Yes, hanyuma reka nkubwire ko rero uno munsi kuri Jia Sana igura amafaranga 300 ushobora kuba isangana hose agiye atandukanye yaba ama supermarché, ama hotel agiye atandukanye, ama kantine, ama kioske, ama boutique, hose uraza kuba rero uyihasanga Jia Sana mu gakombe igura amafaranga 300. Ushaka ko rero kurangura wahamagara kuri 0782213044 ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Championnat Rwanda ku munsi w'ejo
yarakomezaga shampiyona rwanda ku munsi w'ejo yakomezaga bakina umunsi wa gatatu wa shampiyona kubera ko iki weekend nirangira baza guhita bajya mu kiruhuko cy'ama equipe y'ibihugu araza kuba ari kwitegura kina imikino y'icuti ndetse abandi byari gushaka amati cyo gukina ibi cyo gukina ibikombe byo kumigabane yabo ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo yari yakira ikipe y'Amagaju bakina n'iki bakina ku isaha y'isaha 10:00 uwitwa rero umusore witwa Abdurrahman ukina mu kipe y'Amagaju yaje gutsinda igitego ku munota wa 27 Prince yinjiye mu kibuga asimbuye aza gutsinda igitego cyo kwishyura bityo umukino wanjye ari igitego kimwe kuri kimwe Chris ikipe y'Amagaju wayibonye ute akoze cyane cyazo cyoroshye cyane ni kibazo cyoroshye kandi 90 wayirebye yose no ninyongera arbitre rwose wakaniyongera dore ngo rwatubyaye wanyu mavubu yahamagaye bagasiga mitima y'Isaac n'isuko n'ubwo ntari no kubanza mu muri reyo bamutegura yitwa Bengazi nibyo ari so kibazo urumbaje Serge urambaga ati igaju Amagaju umuntu urimo ntemera ni nyakageze wewe nyine utemera akageze bafite umuhungu bita Bertire wavuye muri Mugesera azi umupira mwinshi yabwiraga mediateri avuga ati mutuze akaba ari abakinnyi baturutse bose bakinnyi ko ari ibitangaza so musubije ku kibazo warumbaje ati Amagaju nayabonye gute mu by'ukuri ni ekipe yubatse ituje umutoza wayo mu bwa kabiri agarutse muri shampiyona y'u Rwanda buriya Marcia yatoje Musanze azamutandukana na Musanze bitameze neza umutoza wa Murundi ariko muhanga ubona ko yaguze abakinnyi b'Abarundi azi nicyo bamufasha azi revo y'ekipe bajeho azi na revo yabo abo bakinnyi bariho ni ekipe mu by'ukuri uyu mwaka izatanga challenge ikomeye cyane si ekipe n'urwa ngo iracyari gukinira ku bibuga bibi yakirira ihuye ni nayo irakorera imyitozo abantu babyumve neza yaje gukina no mukino na Rayon Sports yarakoze umwitozo umwe kwita ihuye yimenyereza kugira ngo bitazayicanga gukinira aya mukino biturutse muri Bugesera ngo yitwa Bertile azi umupira mwinshi cyane akina muri Mediane so kapiteni wabo ni Neme kapiteni wabo ni umuranga n'umunyarwanda ugenda umutego yababawe uri kumva ni ekipe mu by'ukuri rero nakubwira ngo bubatse ibintu byabo batuje ikindi barumvikana uvuga ngo bameze nk'aho bamaranye igihe kirekire ekipe nyine urabona ko ari icyo bita communication guhera kuri defense kongeraho umutoza uburyo aba yarinye abakinnyi urabona ko ari ekipe bajya ngo imaze hafi umwaka iri kumwe muri rusange ikipe igiye y'Amagaju yari yabanjemo Patience akaba ariwe muzamu wari abanjemo yarashyizemo Narcisse yarashyizemo Ipiti Haji yari yashyizemo Emmanuel Janvier Innocent Nkurunziza Abdurrahman akazamo Edouard Destin ndetse na Corode abo ni abakinnyi wari babanjemo mu gihe asimbura bari barimo uwitwa Pacifique Christian Yusufu Daniel Sidire Claude Omari ndetse na Jean Pierre hamwe na Papi ikipe ya Sport muzamu yari yabanjemo Hategekimana Bonheur Kabirari na Didier Gatatu Ganijuru Eri mu gihe muri mutima wa defense arimo Rwatubya Buduru ndetse na Nsabimana Aimable abandi barabanjemo rero hari abantu muri Mediane hari abanjemo Kalisa Rashid arabanjemo Emmanuel Mvuyekure Elitier Luvumbu Ngendahimana Eric Charles Bar Joachim Ojela badefa basimburemo Adolphe Muzamu arimo Loji arimo Mugadamu Serumugo Tuyisenge Ndekwe Mitima Yusef ndetse na Rudasingwa Prince lineup mbi cyane ugire ngo cyane ari wowe iri na pori gukura mu nduga shyira mu nde muri 11 icyamire cyo mitima Isaac agombaga kujya magasimbura uwo bita Aimable Nsabimana kriya yego icya kabiri ntago nari gufata Kalisa Rashid ngo mugirekeho manu ngo mugirekeho Ngendahimana mufate ruvumu she ku ruhande ubwo nari gutafata Rashid uri kunyumva out nkahita fata uwo bita
yitsinze ngaruvumba akagaruka ukunyumva agakina nanjye ndahimana narangiza ngatafata mu gadamu akadakina gakina uruhande rumwe urundi rugira akaruco nkatakisha n'ubisanzwe Charles Bale mutima defense ariko tubyaye na mitima amaze kumenyerana gatatu nu rwose gatatu we keretse navunika ganijuru kabiri Didinawe yarabonye amahirwe ariko ntiyayabyaje rwose umusaruro ndetse na Salomo nawe wagiyemo amusimbuye nawe wabonye ko imipira agenda agatakaza pe yaba ari kabiri ya Salomo yaba ari kabiri ya Didi ubona ko harimo ikibazo kuri abo bakinnyi so ubwo wabanzamo wese nta kibazo ariko njye mbona na prefera Salomo mbere ya Didi Yewe kuri wewe nyine experience urako utukomerezaho bijanye na experience bijanye n'icyo equipe yari keneye mu mukino ko nuko atakashakaga insinzi barasira ngo nawe ari aritre danger mu buryo buri offensive kosha defensive nubwo na Didier nawe azamuka ariko Semogo ani mwiza mu macross par rapport na Didier ubumva ko ngiye wewe na prefera ku giti cyanjye hanyuma ikipe ukinda kwivanga bigere nk'aho utaramenya cumi n'umwe bawe seri ntabwo wategura ari kumva ejo uyu munsi utararangiza exactly sicyo kujyana witegura ngo izindi matchi niyo ufite ako kanya utarayikura mu nzira ngo irangire amanota atatu yamagaju angana n'amanota urugero n'amanota ya Kiyovu AS Kigali polisi irangana impamvu rero mbona ko uyu mutoza ashobora kuzivangira cyangwa se ashobora kuzisanga igitutu kiturutse mu bakunzi ndetse no mu bayobozi ba Rayon kanamuviramo ko yatakaza akazi ari ubyiteye ngenda byo ku mwaka ushize last season uwo bita Haringingo Francis yakinye imikino igera muri irindwi atarakinisha abakinnyi cumi n'umwe kuvuga ngo abo yabanjemo cumi n'umwe uyu munsi ntihabura umuntu umwe ahinduramo nimba uyu munsi akinisha Adolphe abandi bose bakaba ari babandi ejo hazana Bonheur nimba muri Mediane hari harimo runaka arakuramo umwe azana undi kandi ibi bintu bituma automatisme muri groupe itaza bigaratuma ukumenyana kw'abakinnyi kutihuta kandi ekipe n'abakinnyi ni bashyashya birasaba ko ekipe abakinnyi bakinana hanyuma bakamenyana namenya Ruvumba akamenya Muvuma za Ogera akamenya Deplasoma za Chesbar Yes, hanyuma rero line up ngiyewe ucyo wenda na ivugaho nari nango ndubuge kure yawe nango ndubuge kure yawe sinzi imitima yari muzima ntago byari kubuza kumukina mbo kubera ko wenda ari kwitegura arahiri Bengazi ntago cyari kuba ikibazo cyo kutamushyiramo ikindi mwiza mugenda yo gushyiramo Adolphe ni umuzamu mwiza ikindi wenda muri Mediane y'ikipe ya Rayon Sport n'ubundi yari ngenda Imana ariko agomba gukina gatandatu agakinana na Elisien Zingaruvum ndetse akanakinana na Emmanuel Mvuyekure n'abakinnyi bagomba gukinana hanyuma undi mukinnyi wenda abakinnyi bataka bari kuzamo Mugadamu uko abivuze Ogera ndetse na Charles Bale n'abakinnyi nagomba njye gushyiramo hanyuma ikindi kibazo cyo kwibaza imisifurire mu Rwanda bizakemuka bite arbitrage mu by'ukuri biriya ngewe sindi umuhanga muri arbitrage mu bijyanye na arbitrage ariko aribyo biba bigaragara hari igihe nk'umusifuzi ashobora gukora afata amadecision ikaba yahindura umukino ikipe imwe ikaba yari kubona amanota atatu wenda yari kubona amanota ubwo impamvu mubajije ku misifurire si uko ngewe n'abanenze ariko nibyo ikintu kivuze umwe akaba ari umurayo ubivuze sifure ngo ntiyagenze neza
hakaba hari umutarumure no bivuze ngo sifre ntiyagenze neza kongiye ku giti cyanjye yagenze neza ariko dusanzwe tunabona ko uretse ko wenda nubwo muravuga ngo yagenze neza tubivuga ariko tutabonye ama video ako nuzo kureba video nuko wenda wa murongo utagaragajwe ngo turebe ko Charles Bar ari we wari muri offside ku gitego Prince Alliance cya kabiri ngiye ku giti cyanjye ari offside reka wenda nkubaza ikibazo nko umusifuzi mu Rwanda nta mwaka ugishira abafana batatse umusifuzi nta mwaka ugishira umusifuzi adahanwe bizakemuka ryari cyabizakemuka gute wewe ubona ari cyo kintu cyatuma bikemuka kuvuga ngo ikintu ngiye mbona cyakemuka mu gihe umusifuzi yakoze ikosa runaka rigahindura ikijyanye na rezilita komisiyo ya arbitrage bishinzwe igakora cyo bita kugenzura uwo mukino ukuntu yawitwayemo bakabona ko yabikoze rwose bigaragara ko yafashe icyemezo nyine yitwaje uko ari uhagaze ako kanya uyoboye umukino bajye bahana abasifuzi babahane kandi ibihano bifatika kuvuga ngo babahane ku buryo n'uwatekereza mugenzi we watekereza kuba yakora icyo nk'icyo mugenzi we aba yakoze kandi bahana ako seseri urahana umuntu ameza atandatu bari menshi wa mugabo urahana umuntu erega usanga n'ikibazo rimwe na rimwe uyu mupira wacu ntago abasifuzi bamwe na bamwe ari ubatunze n'undi avuga ati ngiyewe nimba ikipe runaka na ikipe ndi buvuge yamaye amafaranga urugero tuvuge ari nk'umukino ushobora kugura nk'umukino ushobora kuvuga ati ngenda aho umusifuzi nk'ibihumbi 500 cyangwa se miliyoni urugero akavuga ati nubundi ngiye nifite akazi kanjye mbamo ka buri munsi nifatiye iyo miliyoni nkayikenyeraho ekipe ikabona amanota atatu uri kumva ugahamana ayo mezi atandatu nubundi ndakomeza ncapa akazi kanjye n'iyo miliyoni nyibitse uri kumva nindangiza ayo mezi atandatu narangiza kako kuri miliyoni ngiye ntabwo ngiye nagushyigikira izo miliyoni nta n'umusifuzi nyine ntabwo nanjye mvuze ngo birakwiye umusifuzi ufata izo miliyoni ngenda munene nase cyereka ngo bazeshe ushaka kuvuga ko muri shampiyona yacu n'abasifuzi bahabwa za ruswa wavuga ngo wajyaho ukabihakana biravugwa ariko ntabwo wabyemeza nanjye ibyo ni kukubwira rero ni n'urugero natangaga urumva rero Serge rero birasaba ko komisiyo y'arbitrage komisiyo y'arbitrage abantu bari hafi y'arbitrage batwumve neza mugenzure mwigenzure iriya nama mukora buri wa mbere arbitrage niyo ndi kubwira arbitre abateri mutanga amaraporo yavuye ku bibuga bigiye bitandukanye namwe ubwanyu mujye mubanza mwirebe cyangwa se mwibaza ati ese koko twe turi shyashya ko dutanga ko umukinnyi runaka yabaye ndisige yakoze yitwaye yagaragaje case indiscipline akitwara nabi match irangiye mukabishyira muri raporo mukabiha komisiyo ishinzwe discipline ese twebwe turi shasha ese twe turasifura turi nawe tubagomeye bizafasha umupira wacu bifasha arbitrage gutera imbere ariko nituza ngo turatanga ruvumbu yitwaye nabi nyuma y'umukino yagreshe abarubitre ndetse na Charles Barre urugero TCF ntabwo yitwaye neza nyuma y'umukino nawe yatutse arubitre ibintu nk'ibyo yego hanyuma ku kindi kibazo nakubaza turimo tugenda tunagana ku musozo kuri uyu mukino ni uwuhe mukinnyi wowe ubona wagira uwo munsi man of the match umukino wose njyewe namugira kapiteni wa Magaju Narcisse yego tena Magaju pe kwa wenye ko yagiye afata aminimiza icyo bita medianereyo arayiturisha akajya atanga pasi aho ashaka akajya agaruka muri defense gusaba baro akayijyana imbere agatanga mu bawinga agakina abadefense rubona kandi yaka ngiye rwose Narcisse niwe nagira man of the match ikindi se ninde mukinnyi ubona muri ano ma ekipe ko ari abiri ushobora kuzatungura na meno shampiyona ugatungura abantu umusore bita Prince azatungura abantu mu minota itatu y'ikintu itanu amaze kugira ibitego bibiri mu mikino itatu kandi akinnye inota itarenze icumi azatungura abantu ubushize ntiyabanjemo harya
Hehe. Kuri gasoji. Kuri gasoji. Akareka yagiye. Ibitego byatsinzwe na Prince. Yagiye masimbuye. Nande. Vango. Vango ni Prince. Ndumva ari Prince. Ah ni Prince yatsinze igitego. Hmm? Icyo cyo Prince afite ibitego bibiri. Match ya gore banganyije ubusa ku busa. Match ya gore yari ubusa ku busa. Ndabyibuka. Ni Prince nandera. Mamagaye koko. Munuguhamagaye wabona gushaka wabona sarabizi ko wenda ntagabizi ariko nabamye ndabona na savings yo nimero tajya wenda kubesha ubyiretse nyine ntago yisave nyine ya savings tajya ngo ndaze kwihamagaza mu kigano ndamuhamagara mu gasi bipo ayo wabona nyine weekend ayinjemo neza kandi ambwiye ngo imeze neza weekend oya imeze neza ariko ikaba neza kurushaho nawe weekend zawe ko numva ari amateka ariko weekend shaka kuza kuba ndende ndimo nabyumvamo kuba ndende kurigiye by the way mani bikurinde oya nakuvaho ndavuga ngo kuba ndende ku mutende nshobora kuzakugiramo ngiye mfite gahunda nyinshi ku munsi wa nyuma muri wowe muremure wari mufite kujya kuri match oya abantu batsinze ibitego ni Yusuf Lab na Nabar Charles Bal ahubwo Prince yagitsinze yagitsinze ni match agishuti kuri Vitalora Match of the shoot, and match of the idea must seem pretty vital. The single place is a bottom of the Terry Banjum. Mongani? Minogranagat, Nogranagat. I couldn't move to Tango Chimney, Nibio. I'm going to go to the Ajamo. Match bazakina na pesi turashaka kubapima mpamvu tazaryora yizi se agazaryora bizaryoha cyane mutoza mushukuna tubwiye abyumvishwe mutoza tubwiye yatubwiye ngo njyewe njye gusinya barambwiye ngo ugomba kwatsinda ngo se bira wabigendiyeho ko yavuze oya bira no kwa gutebya ko yavuze ngo zatsinda ko akora gutebya oya bamubajije noneho ahubwo njye umukino mbona ushobora kuzabara ari umuriro ukabera ihuye ariko umukino uzahuza Musanze n'ikipe Musanze wewe hazaga umuntu buriya rero buriya umuntu waguha umuhamya ikipe bita mukura yarawushakishije amagara mukura yabuze umupira uravuga ngo Rayon Sports yabuze Sports yagiye mashaka nayirebye mukura umuntu utawa mbere wowe ku isoko rya 20 cyari cinje Mukura bakera baro iro. Ete serio none. Ariko siri babarambira ko tuva kuye mukino. Tuvuge ku tuganire ku mutozo wa Sport ga. Nge nawe muvuge. Gisi cha ku muvuga. Ntabwo nge nge mvuga. Si muvuge wiki. Oya nakavanga ku muvuga ku mutere. Wango ni umutozo ni umutozo bona ko ni umuhanga. Ntabwo abantu batajya ngo giye ku mvobye ni umutozo muhanga. Ariko yifite mu kicho. Ishobora udashobotse zero mane nta buhanga nabwo. Urabona ni umutozo ashobotse ho. Nyine nagashobotse. Tuzatuka n'umukinyi we live. Nese ko bidashaka kubigira abanyarwanda. Ntago ari cyo batabona bo. Je njye kuvuga discipline z'abantu kandi ari abakuri mu kino kuvuga. Hari abantu batagira. Nose se sari. Ngamuvuge basi. Je ngo yamwanya muvuga ko ushaka ko jewe kuzavuga umuntu nkuri discipline nkuri ya mana. Seri. Seri tujya nyine ubona ko ari umutoza wiyemera. Afite confidence nyinshi. Burya nimbe na Thierry Frogeur aratsindwa akemera akavuga ati wenda kanubwa ati mana umfashe ibintu bihindure gutya ari cyo nzakora bagatera Musa baturutse mu isonga bagenda bazamuka abudumba rushimana yamanuye Edouard Dorest ari kurongera subira muri Rice Muhanga narabatoza ubona ko hari n'ikintu ashaka kumenya ubuse urambwira ngo barakubajije ngo ufite abataka ngo tubona kandi ngo nta bataka mfite kandi uri umutoza batakubona kandi ari nawe wabiguriye urumva icyo kintu vraiment No, efeye mugenzi wacu ukora kuri Flash TV ndetse na radio yamubajije ngo se kuko turi kubona kuri zero rotation hakiri kare cyane uzakomeza ubwo ngi ngo mu bitegeze muzagenda ngo mpindura mpindura je nago hora mutoza ro kuvuga indi mikino iri buze kuba niko wenda nacyo ntacyo gusa abakunzi bari akuvuga rero kuvugura mutoza bavuga ko bita Marise aya Marise ni muzima cyane none wavuze ibyiza ukareka kuvuga nge birakumbyita amatiko Oya nagaramatiko. Amatiko byaje bireka Chris. Nese kuvuga ko umutoza yivangira? Da mureke. Hari ibintu byinshi byo kuvuga muri no football mu Rwanda. Ataramenya 11 kandi abafite. Yeye kukubwira 11 abafite ubwo buradu ikintu cyamuvanze no kutakiza. Kuba yarabuze ura mutoza nese mumbona ko ashobora kuba umuntu umwe cyangwa babiri agatabura ibisubizo. Yabuze Majaliwa. No ayitekereza kuba ibaze ko Majaliwa yamusimbuje abantu batatu. Icyarimwe. Yashyizemo Mabre
muryo wa defensive ashira America nyenda ima muryo wa defensive ashira mu nakarisa ashira muryo wa defensive nubu yasimbuje abantu batatu mukinyi umwe kandi yezo kuba afite majaliwa yezo kuba afite majaliwa yari kwa nyamirya nisa tutari ari gukina na butima agomba kujya mu kibuga yewe nasere umugore kujya mu kibuga byo mubwira ko umutoza rero adashobotse nubira nyine ni tactique ze ariko urumva ndo cyangwa yavuga ariko kuvuga ngo discipline ze batuka abantu cyangwa batuka bya nimimureba bya nimimureba seriwanye mishe nabi bya nimimureba cyo ntabwo mishe nabi ntabwo nigeze mvuga discipline ndi kuvuga ibijyanye na impeachment mu kibuga nagazi nagara nyine nagara asobanukirwa menye ngo ndapanga abandi 11 abeza manje ni bande kandi nyine ibyo navuga ngo bizatuma Rayon Sports itakaza amanota menshi bishuduke bagiye kwirukana bagiye kumwirukana ndetse n'uwo bazana abanze yige kuri groupe kandi yakabaye yumva man kandi ntabwo yumva no mutoza nashira hasi agapira yumve aba ibyo si buriya uramwungiriza we ni n'umwana mwiza byatari aratuje siwe aramwumva ntabwo natamwumva ari wamwizaniye ni wamwizaniye iyo wizaniye gusa uyu mutoza wa Rayon Sports abakunzi ba Rayon Sports icyo ni ikintu mbabwiye tunamusoza tunigende dufite byinshi wa mugana byo kuganira ni byinshi byo muri football umuntu yaganira imikino itatu nadahinduka bari batekereza undi mutoza gusa mwabareyo mufite ikipe nziza pe mufite abakinnyi none se nimba ubona ko majari wicaye sibyo uko ufite ibindi bisobanuro rega njyewe ura ntabwo nakinisha rwatu bya Abdul na Mitima mfite Mitima nakinisha Mabre na Mitima njyewe reka nagende Imana akina muri defense neza abari ko nagenda Imana afite ibisubizo munsi no gukina gatandatu ariko nyine uba uramutoza afite ibisubizo ariko ntagazi kubi uzinyana Imana na Mitima ukuntu bakina neza sibyo nakubwira gaza Mitima na Mabre ko bakina ariko ndinde rwatubyaye warangiza ukajya kumuha batubyakinye neza ibihe bye byose yarabikoze yakoze akazi yarakinnye yarwanye umva nta kintu atakoze ariko iki si cyo gihe cyo gukina kwe ndaho shatse amanza kitekereza kandi byarimo cyane rwose indi mikino rero iribuze kuba ku munsi wa gatatu wa Rwanda Premier League ni umukino urubuze guhuza ikipe ya Bugesera ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport umukino kaza kubera mu karere ka Bugesera ku isaha y'isaa 9 hano zo tuve ko Kiyovu iri bumwe n'umuntu Kiyovu ehe biranashoboka Kiyovu yanamutsinda rero wiva da rwose yasize ushyira na fixtures dore ngizo hanyuma Kiyovu birashoboka ko yatsinda umuntu Kiyovu n'ubundi ni ekipe ya Bugesera ubona ko kirwana nayo kumenyerana ko buriya nayo nubwo ari nshyashya Kiyovu ariko urebye pariraforo abakinnyi benshi pe Bugesera afite ibiyingiza mwamba ntabwo yabashije kubasimbuza mu buryo nyine ubona ko ari cyo byafasha sefusesi n'ubundi yasubiye mu Mavubi sefu yaye yongerewemo abantu abizi ko atari nigute umuntu asiga sefu nigute ubundi umuntu asiga sefu mu ikipe y'igihugu kamba uramusiga koko ubwo ni ikipe ya Kiyovu Sport duha amahirwe kwiza duha amahirwe yo kuza kubona amanota atatu nabonye ruriya rutonde hari uwaruvuze aravuga ati se koko dinyo uraza kumukira ko umushyize ku mwanya utari uwe ndavuga ati nabikureho sinabonye se muri ya gurupe aje arambwira ati ndaza ejo ndawuvaho arawuvaho kuri Kiyovu none dinyo yamara iminsi 9 yamara iminsi 3 atarabonaho atatu byagenda bite ariko dinyo ndaba ari big problem dinyo ariko nta kibazo kibazo kiri mu mutoza ndetse sari muri Bugesera ariko kibazo ahinyo n'ugutebya simvuze dinyo kuko ari we byose biri ku mutwe ariko n'ugutebya gutebya reka tuvuge Bugesera kugira ngo byorohe Bugesera sibyo bya byiza se buri kugira ngo Musanze na Sunrise akamatchi karyoshye ke cyane match ryoshye cyane pe baba Sunrise namusanze Musanze kandi ni hamagarire numva ba muri Musanze mu mazunda makuru ya Musanze ryo guhamagara se ingwe kandi hamagarire ko Yunus kumugana tuzadora duhamagara ba vugizi kubera iki ariko nako mutaramo bita Cedro mubona se Cedro Interforce arakubaza iki arakurikiranye icyo bita sport zone yo kuri Cedro nizere kumeze neza cyane sha yavuze ati bitene nyiryamyo rwose
turamwemera ariko arabizi ya turamusuje Cedro Cedro meze neza koce wayita fose rwose ngenda genda nyaguha rwose n'igihe kibazo ariko ngomba no guhamagara yo nusu nkamenya wundi Cedro turagushimiye cyane ndaje kupita ama transfer menshi amakuru y'imikino ngenda afite menshi nyuma yuko mva muri Advert ninzi vamo maze no kuvugana na Yunus we Cedro ndaje ngwa makuru menshi cyane se ingwe ko atanyitaba ubu ntari marategura breakfast y'ikipe mundu burango kipe iri bukene saa 9 mundu burango biba byiza iyo nyine saa 6 birangira bamaze kurya ubwo ndabona atanyitabye aranyitabye ese muze Yunus yes meze neza fresh tugwamagaye rero turi mu kiganiro sport zone weekend sport zone kuri BTN TV kuri BTN TV ndikumwe n'umuhungu wawe Chris ah munsubirize cyane Chris arakumva cyane kabisa manager manager bimeze bite Chris ejo bundi watugaruye mu mukino bana umuhungu asigaye ameze neza cyane kugapira hanyuma twe turimo turavuga ku mukino ikipe ya Musanze FC iraza gukinamo n'ikipe ya Sunrise ntabwo twarenze ngo ikipe ya Musanze ariyo iri ku mwanya wa mbere bishobora no kuzakomeza kuno munsi ishobora kuzakomeza kuba ku mwanya wa mbere ngongera ko nta no kurekura umwanya wa mbere kubera ko ikipe ya Sunrise mugiye kuyakira ni ikipe itakunze kuba itakunze kubagorera iwanyu uno munsi twitega iki ku ikipe ya Musanze ni Musanze FC nkuko bivuze ya mbere kugeza mu rutonde rw'agateganyo ni Musanze FC iri motivated niyo kipe yonyine umaze gutsinda imikino ibiri imaze gukina kipe ifite rutahizamu uyoboye abandi ibitego bitatu mu mikino ibiri kuva ko ni ikipe imeze neza kuva mu zamu kugera ku bataka ukongeraho na staff technique iryo niryo banga muri gukoresha kubera staff technique nziza abataka ndetse n'umuzamu mwiza by the way mufite n'umuzamu mwiza hanyuma ikindi wenda nakubaza umukino w'ikipe ya Sunrise muwiteguye mute ni umukino twiteguye neza ni umukino ukunze kutugora kuri stade ubworoherane ngira ngo last season ubwo ikipe ya Sunrise yari ifite Seninga Inosa batsinze igitego kimwe ku busa byagoranye mu minota ya nyuma nabwo ni Sunrise iza hano ikatwempoza imipira yo hejuru mu kirere ikaza igatera ugasanga nyine ni umukino ugoye ni umukino utari bube worose ni umukino ariko nanone ku ruhande rwacu twiteguye neza ni umukino ku ruhande rwanyu mwiteguye neza nta kibazo mu bakinnyi nta mvune abakinnyi bose bameze neza usibye umukinnyi Nduwayo Valero ufite ikibazo cy'imvune ni imvune yagize mu mukino wa mbere ubwo twanyagiraga Etoile de l'Est tuyisanze mu rugo kuva uwo munsi kugeza iki gihe ntabwo arakira nubwo yatangiye kugaruka ngira ngo niyo mukinnyi ufite ikibazo cy'imvune ku magingo aye ndashaka umbwire ijambo rimwe ku mukinnyi Pasi wavuye mu cyiciro cya kabiri i Musanze ubundi ari gufatwa ati Pasi ni umukinnyi mwiza twaramubonye muri pre-season yatsinze ikipe ya Marine mu mukino twabatsinzemo ibitego bitatu kuri bibiri yatsinze ikipe ya AS Kigali igitego kimwe twabatsinze muri pre-season Pasi kuri Etoile de l'Est yatsinze igitego atangira shampiyona kuri match ya kabiri ntabwo yayigeze atsinda murabizi ko twatsinze igitego kimwe ku busa dutsinda ikipe ya Bugesera cya Peter ni Pasi tuvuye mu cyiciro cya kabiri ariko ushaka gukonvenka no mu cyiciro cya mbere ubona ko n'umwana ufite akazoza n'umwana unyotewe no gutsinda ibitego byinshi ni umwe muri ba rutahizamu batanga icyizere mu minsi iri imbere yaba ku ma ekipe yo mu gihugu indani ndetse no mu ikipe y'igihugu ku muzamu we unakinira ikipe y'igihugu ya Gambia we Jobe Mudu nawe afite ikibazo cy'imvune afite ikibazo cyo mu mbwana n'umukinnyi utaragaragara kuva shampiyona yatangira yari yagize icyo kibazo cy'imvune urabizi ko afite call-up mu ikipe y'igihugu Musanze irubakitse bahisemo rero kutamukoresha no kumufosinga kugira azagire icyo atanga mu ikipe y'igihugu dufite abazamu beza muhawe na Yogadi na muzamu ubu zamu rye rimaze kwinjiramo igitego Steven Ntaribi nawe abaraho nka backup ubona ko dufite ikipe nziza ntabwo twamushyira kuri pressure iyo kuza gukina niyo mvune kandi afite na nation data yes hanyuma rero ubwo turimo turasoza gira ubutumwa ugenewe abakunzi ba Musanze
abakunzi bamusanze uyu munsi kwinjira kuri stade ubworoherane ntago ari ubuntu nk'uko byagenze ku mukino wabugezera ku Football Club n'ibihumbi bitanu ni bibiri n'igihumbi ayo barayafite n'abahinzi n'ingagi nkuru nyuma yo kwita izina baze natwe tubafashe tubahe ibyishimo baze tubahe ibyishimo duselebre ibirori bikomeze mu majyaruguru cyane cyane mu karere ka Musanze Jango Chris hari ikibazo ufite cyo kumubaza Manager Yes, hanyuma rero muramwumva rero ni media officer ni de ushinzwe itangazamakuru mu ikipe ya Musanze FC n'uno munsi twahisemo kuvugisha kuko na ba president barabizi ko tubavugisha ikintu cy'ambere cyiza cy'ikipe ya Musanze ni ikipe itimana makuru eh pe muzamu baretse kumukoresha kugira ngo abanze anagendana na kindi mikino ya equipe nationale ikipe ya equipe nationale yamaze kumuhamagara ya Gambia kandi bari gukina imikino yari gukina imikino ya CAF qualifiers kugira ngo barebe ko bajya muri Cote d'Ivoire ikindi kandi ni umukinnyi wundi udahari ni Nduwayo Valeri ukina gatandatu ariko ubundi bakinnyi barahari ngira ngo ni ikipe tumubaje kuri pasi impamvu maje kuri pasi nuko n'umwe mu bakinnyi bafite akazozo ubundi ikipe nka zirazo mu ntara kugira ngo uzabone yafashe umwana muto atarazamukiye iwabo ubundi ufata umwana azamukiye iwanyu akaba ariwe ugira uwabo rero ngira ngo pasi kugeza ubu ngubu n'umwana mutoya wavuye muri AS Muhanga yaguriye akuriye mu isonga ino songa yaba Axel na ba Prince kugeza ubu ngubu rero niyo mpamvu nahisemo kubaza kuri pass ikipe ya Musanze rero iraza gukina n'ikipe ya Sunrise injyana mwese byose murabyumvishe ikipe ya AS Kigali n'ikipe ya Gasogi United umukino uze kuri Kigali Pirates Stadium ku isaha y'isaa 9 uyu mukino se tuvuge ko aba barakare hari icyo bari buze gukora ya n'umukino mwiza n'umukino mwiza ni Gasogi United yishaka insinzi ni Aston Gunner yishaka insinzi mu by'ukuri ni umukino ubona ko ku mpande zombi yaba ari Aston Gunner iri bwakire ntabwo igeze ijya mu itangazamakuru yaba ari Gasogi United iri bwakirwe nta bintu byinshi nyine byacitse bigeze iba gusa na akamatchi keza ni abakinnyi bano ba Eme nishwe Eme yabivuze yaba Antoine Dominique bavuye muri ekipe ya polisi bashaka gupruva ko ari abakinnyi beza yaba ari iyo polisi kaba yanyongeye kabagarura yeme yaba ari izo za penezariyo zikaba zabagura so urwa ngo rero ni Gasogi United nayo yongereyemo Mirizeric umuhungu wawe rwose muri Mediane araza ko ari kumwe n'uwo bita idisaga na gate twavugana gara. Kuko match munabuze kuyireba. Eh? Ntabwo nibuka kumbiriza hari. Eh, rafiki yako arahari. Eh, match ndaza kujya kuyireba. Eh, ari na kuriro yatangiye umwiherero ku munsi w'ejo ari uri. Eh, umuhungu wayo rero kapiteni wabwiye ati tumeze neza turi kwitegura turakina mu kanya. Ariko nduvuga ngo harimo ibice bibiri. Ni Gasogi ubona ko automatisme itaraza banafite ikibazo muri finishing rwose na president ni natinya kuvuga avuga ati twe dufite ikintu kijyanye n'ikibazo kijyanye na muri finishing kuri rutayizamu ni Aisdo Kigali yongeye mu Rafael Saruwe yazanye uwo bita umwataka foma muri Kiyovu Sport uramwibuka se bamwita Sexambo ndetse inazana Osaruwe yego Saruwe nari muvuzeho urumva ko n'abakinnyi nyine bavuye mu ekipe ariko bakava mu ekipe bitameze neza mu by'ukuri Rafael akubowe cyaka kubira uburyo Rayon Sports yavuye ntabwo yashaka kuva ariko Rayon Sports niyo yamushakaga ukuntu uwo bita Sexambo yatandukanye na Kiyovu bamushinja byo kutitwara neza na penalty yarushije igihe bakinaga na Sunrise Nyagatare urabyibuka so urwa ngo ni match irimo kuvuga ngo kubakinnyi bashaka kwigarura icyizere no kukigarurira ubuyobozi bw'amakipe bavuga ati nubwo mwatuguze ariko tukaza bamwe mwinjiranye kandi bakagurwa turashaka kwereka ko turi abakinnyi bakomeye kandi beza maso ntabwo ari buze kwirukanirwa ingoma kuri uno munsi maso rero inshuti yanjye rwose umunsi ushaka kuza kutoroha kuza gukina na APR APR izi ko abari imbere yawe bamwe muri bo batakajemo n'umukekeri wawe uri direkita ariyo Rayon Sports bavuga ati nidutsina tuhita dufata tuhita tuyicaho banafite n'ikirarane urumva ko rero APR ni umukinnyi uribuze kuba rwose iwukina nkaho
navuga ngo yafata ari di or die uvuga ngo n'ugupfa cyangwa gukira ngo kwikorera amanota hakiri kare birayifasha bizatuma ijya mu mikino ya CAF Champions League na pressure yarakoreye amanota ivuga ati n'ubundi nibirana nibiza nzarwana nabyo ariko byibura se ngiye mu marushanwa ya CAF Champions League mfite iki Kivu Derby Kivu Derby Kivu Derby nayo ni match nziza ako Marine igorete imaze iminsi igorete Tencent cyane ya kuko nduvuga ngo ni Marine mu byukuri itsinde Tencent ni Tencent deruka gutsinda Marine vuba ariko nduvuga ngo ni Tencent urabyuka ko hano twigize no gutanga imuruza byo tumaze iminsi tubivuga byo tumaze iminsi tubivuga ako gusa imikipe imaze iherutse gutsindwa na eno namagaje namagaje nyina magaje aritsinze kuri june ya mbere june ya kabiri ya mbere amagaje yanganyije na mukura ya kabiri itsindwa bibiri kubusa urumva ko rero ni match itari buze koroha ariko ni match ngiye mbona mu ndirugomo z'uko Marine ishobora kuza kubona itsinze ni umunsi rero wa gatatu wa Rwanda Premier League ni championnat yo mu Rwanda ngo ni imikino aza kuba kuri uno munsi mu gihe ku munsi weje n'ubundi hazaba indi mikino ibiri umukino ikipe ya Police izahoramo n'ikipe ya Mukura Victory Sport ni polisi izakira kuri Kigali Police Stadium yego ni Mukura mu byukuri yatakaje amanota iheruka yego ni Mukura mu byukuri nayo ifite abakinnyi bakiri bato bari jeune yego n'abakinnyi bashaka kwigaragaza yaba ari yeri itatu yaba n'abakinnyi bashyashya baguze Cedric Jepoli bamukinagaro arazamuka umwaka utaha amakuru mfite nuko 11 jo Jaber ashobora kuba arimo abazabanzamo Bukuru Christophe nawe nuko ashaka kongera kugaragaza ko akiri umukinnyi ukomeye uvuga ngo ni Mukura ifite abakinnyi nabo bashaka kongera kugarura kariyeri yabo aheza ni Police yaguze abakinnyi yagarutse kuri projet cyangwa se yagarutse kuri strategy yo gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga nabo banagura beza yego abo banyamahanga bashaka kugaragaza ko ari abakinnyi beza uvuga ngo ni mu gihe rero match ejo abantu nanashishikariza kuzajya kwirebera rwose kuko ni Police ishaka gukora icyo bita quick kugaruka vuba ikabona intsinzi ariko ni attention ni Mukura igaragaza ko iri gukina na amakipe mani makuru usibye ko ifite nabo bakinnyi bafite experience bafite experience iragura n'amakipe makuru umwaka ushize urabyuka ko na kipe nkuru igeze yibonamo intsinzi yego yaje gutsinda ari APR bakina amezi abiri urabyibuka ko umukino utararangiye niyo yahagarariye umuvuduko undi mukino uri buze kuba ni umukino ikipe ya Muhazi United iraza gukinamo n'ikipe ya Gorilla FC uzaba ku munsi w'ejo ku cyumweru na ama ekipe nabonye njyewe nshobora gushyira ku rwego rumwe bijya uhereye ku mutoza watoza Ruremesha na Gatera ni urabona ko ni ku rwego rumwe abakinnyi bagiye bagura urabona ko baguriye muri renji zabo ntabwo bifashe muremure bagiye nyine no mu bihugu ubona bose bibanze mu Burundi abandi bari bageze mu Rwanda kuko ikipe ya Muhazi yafashe Amani mu gihe ikipe ya Gorilla yafashe Buba ni amakipe ubona ko ari ku rwego rumwe ariko se ni umukino ishusha biraza kuba iteye ite ni amakipe mu by'ukuri mu mikino ibiri imaze gukina zombi kuko zo ziri kugendana n'ayandi bamaze gukina juni ya kabiri bakina juni ya gatatu ku munsi w'ejo ni Muhazi zaba yakiriye Gorilla ni amakipe mu by'ukuri agaragaje ko ari amakipe akina umupira wa tic tac ni abakinnyi bakiri bato ubona ko ifite abakinnyi bake bafite experience bakuru ndetse n'abakinnyi bakiri bato bamaze gusa nk'aho bakura mikinire yabo urabona Tarsisi ukabona Simeo ubu ukabona na none umusore bita Jihad bakaba bafite imidiyani nziza muri defense warubigarutse wavuga ati Abuba na Kabanga Sam Nadur ku ruhande rumwe uri kumva bafite Bobo Kamara kuri attack ataka ni Kamara ni Adeshora Adiaga beza cyane umva kintu beza iyo bita ekipe ya Muhazi nayo irabafite beza ubona ko atari ikipe yo kupfa kwisukira noneho iri iwabo bita umusore avuye muri Mukura agaciro muri Est yo Kigali umudefansire mwiza rwose mugufi ariko ubona ko ari umuhanga akina muri Axe
izina rye n'igibuka ndaza kudaza kwandivuga gusa n'umusore mwe Bruno umusore mwiza rwose ubona ko ari umuhanga pe akini mu byabagabo yaguze bamwe mu barundi beza bafite kapiteni mwiza wabo ambara imbere 10 mu Burundi mwiza cyane kandi ikipe yamuhaza abakinnyi yasinyishije umukinnyi waturutse muri Uganda Police FC bamwita Adam Mutesa Sile hakazamo undi mugande waturutse muri Salitro Bright Stars bamwita Mohamed Queen urukumva hakazamo Joseph Saki waturutse mu ikipe ya Wasunta Sport Club yo muri Ghana hakazamo uwitwa Conte Siaka waturutse muri Ivory Olympic muri Ivory Coast hakazamo uwitwa Twizerimana Amane waturutse mu ikipe ya Rayon Sport hakazamo Muyombo Osam waturutse muri Mukura Victory Sport hakazamo Dukume Ivani Kaote Marcel waturutse muri Victory United FC kumva hakazamo uwitwa Ndayishimiye Richard waturutse mu Burundi mu ikipe ya Burundi Sport Dynamic FC hakazamo uwitwa Mubido Karaga Alphonse waturutse mu ikipe ya Geita Gold FC hakazamo uwitwa Viamungu Laul waturutse muri Message Ngozi hakazamo uwitwa Tuyisenge Issa musore w'umuhanga waturutse mu ikipe ya La Jeunesse Niyonsenga Samuel waturutse mu Magaju FC hakazamo uzwi nayo Jonas waturutse mu ikipe ya FC Nyanza hakazamo uwitwa Twizerimana Onesme yego tutse muri Gorilla FC ndetse na Ian Iniake Ebeni Nzana waturutse muri Foundation Rafael 4 ino ikipe ya Musanze bano bakinnyi yakamurikinga se kaje keza Elmerek versus oya bizakina n'undi kuri Kigali Police Stadium ariko ni keza Elmerek na Yanga bazakina kuri Kigali Police Stadium ku tariki 13 z'ukwezi kwa 9 huye bikoze ko na hotel kandi nshi kikoze cyo kikoze rwose nako Antonio abwira ati akushaka wikiza arambwira ati huye rwose ariko akunda mukura koko Antonio avuga ati huye ibidukoze ko na hotel dufite ariko nyine anatubwira ko adukurikiye by the way ya tunamusuzi nawe n'umwe ubwira ati nizere ko umeze neza umwe muri bagenzi bacu nabo bakuri itangaza ku biciro rero by'umukino w'ikipe ya Muhazi ndetse n'ikipe ya Gorilla FC kwinjira ahasanzwe ni igihumbi ahatwikiriye ni ibihumbi bibiri mu gihe mu myanya y'icyubahiro ari ibihumbi bitanu ku buri rero rutikisha kwakana akanyenyeri 93 urwego gahita ukanda Yesu ubundi ukagenda ukurikiza amabwiriza nuko rero bimeze ku mukino uri buze guhuza iyi se niyo ntego bihaye ngo gukijumba one stop center hanze ari umufatanya bikorwa ndaza kumenya neza amakuru yo muri Muhazi United kwa hajya Muhazi United bara nawe ni kwa Eric mubazane tubazane wazane ni muri ngoma ni mu kwaye twari ubonye muri ya groupe duhurira amavuga ati nta muntu wamanutse ngo nigaragaze ariko abatari abo barabwata tsayiruka anasema mwatakiki arabeshya ajya avuga gutya agacunga akagira ngo akazi ngo nago abantu turi buze kuri tele kubera ari kure akajya ngo ni kure ugasanga twamanutse tubukagira tukamushakisha tukamubura yes nuko ko rero imikino y'umunsi wa gatatu wa Rwanda Premier League iraza kuba igenda tuyisinguyeho bihagije ariko reka dufate akaruhuko mu buryo bwo kwamamaza kamasho break hanyuma reka dukurikire ubutumwa bwa intra coffee dukurikire ubutumwa bwa ingufu gin limited ndetse n'ubutumwa bwa matera Rwanda form hamwe na Kigali Vision Sport Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hi.
hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 39 52. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matelas. Rwanda Farm, matera nyarwanda. Kigali Vision Sport, wabukora siporo. Kigali Vision Sport, kana Kigali Vision Sport, andiko neza na Kigali Vision Sport. Sport, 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 yo. Ibyuma by'amajimu n'amajezi y'amakipe, koti y'amagare, amabaro n'ibikombe. Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange ku Muhima, byose turakwambika. Urenze ku iposita cyangwa uduhamagare kuri 0785 30 54 54 cyangwa kuri 0785 40 81 20 21. Na Kigali Vision Sport, ambara neza, siporo n'ubuzima, iwacu muri sanga. Hanyuma reka nkubwire ko rero muri Kigali Vision Sport ufite ibikoresho bya siporo byose. Byose. Imyambaro ya siporo yose. Nuramo kwagezeho ukabura ibikoresho byose bya siporo wifuza, njye uzabimbaza. Rwose uzaza hano kuri BTN. Hano ku Muhima niho baherereye. Warangwa n'icyapa kinini cyanditseho Kigali Vision Sport ndetse n'ikibaro kinini n'icyumweru n'umukara. Ariko mukanya turanita abantu ku mirongo ya telefone. Abaturanyi bacu bayinda. Rwose. Hanyuma muri basketball rero, muri basketball imikino ya Bet Power Playoff. Nimugoroba bakinaga umukino wa mbere wa finali, ubwo ngo ni imikino ya playoff ya finali rero, ikipe ya Reg Basketball Club bakinaga n'ikipe ya Apel Basketball Club. Biza kurangira ikipe ya Apel Basketball Club itsinze ikipe ya Reg Basketball Club ku kinyo cy'amanota 6 kwa 6 80 ku manota 62. Hanyuma muri mu bagore ikibari mu rakina umunsi wa nyuma, ikipe ya APR yamaze kugera ku mukino wa nyuma kwatsinze ikipe ya Drops umukino wa gatatu amanota 84 ku manota 47. Mu gihe rero ikipe ya IPRC Huye yakinaga n'ikipe ya Reg Basketball Club Women baza kurangira ikipe ya Reg itsinze amanota 85 ku manota 66, bityo rero bituma itsinda umukino wa kabiri. Imikino izaba umukino uzaba imikino zaba ku cyumweru ku isaha y'isamaya n'igice n'umukino w'ikipe ya Reg ndetse n'ikipe ya APR Basketball Club uzaba mu gihe rero umukino wa gatatu wo muri semifinals Bet Power Playoff mu bagore uzaba nabwo ku isaha y'isaa 11 aba umukino uzaba ikipe ya APR ndetse n'ikipe ya Reg Basketball Club. Urabona abafana afana muri BK abakose BK Arena aba ariko bano bara niko nago akunda hano ntago ujyayo bana jayo bana ntago ndakubona muri basket jayo jayo match ya mbere ya yahozaga equipe ya Patriot na APR nari ndiyo game 1 ijyo giye kwirira show oya nta show bimeze cyangwa cyangwa umutoto sinakubwi amahare namba narababwiye narababwiye bikwaye papa uyu ni umukinnyi w'ukwezi. Iyi foto ibintu bifoto yimwe yigwe yose reka yigwe rwose
kukuye foto ikayigwira rwose yaza gukora kana irakora kana tamba simbikubwiye turamutoye simbikubwiriye hanga mbere ko tuvuga ku yandi makuru agiye atandukanye harabagiye bandika ubutumwa ndetse n'abagenda bahamagara bahamagara nta kibazo gusa tugenda tubakira uyu ngo ati mwaramutse ni Madiba muze kutubwira uko APR na Lege ko byaje kugenda maze ko kubwira ko ikipe ya APR Basketball Club yaje gutsinda ikipe ya Lege mu 68 ku munota 62 kino rwose cy'amanota 6 ubwo ni 3 points ebyiri zonyine ubwo rero nabahamagara bagenda bahamagara nabo bahe nk'iminota 5 munde tugiye muri update news zirimo nyinshi cyane ubwo ngo ndavanga navanga n'ama fixtures ariko kugira ngo tuze kwihuta uyu ngo yati mwaramutse mperereye inyagatare nitwa Rukundo ndabakurikiye cyane hanyuma rero uyu nawe ati ina message ya dutaramane dutarame ubwo ndetse n'umuntu wa telefone rwose igenda bagende bahamagara nta kibazo nabanaga bari guhamagara kuri WhatsApp nabo bagiye bandika yaduka ka nimero za papito papi se sozi mwaye tabantu babaze shaka ari benshi ubwo ndi rwasera narumbije oya nuko avuga ko abantu ari rwasera agere ku muntu afite ikibazo kandi kikaba kigomba gukemurwa n'itangazamakuru ariko ngo hari n'udufoto tubiri twiza shaho hakwiza shaho zawe urimo urajyana amafoto nge ndi mu kiganiro ndimo ndagenda nganiriza abantu uyu nguyu ati mwiriwe uyu nguyu ati mwiriwe neza shaka mubwira amakuru avugwa muri APR sasanzwe se muri APR APR nasanzwe kipe nitegura umukino wa Etoile de l'Est busa siri burari manutse bose akasaba basaza koko mana none wa murundi wa ariko nta muntu wahiguriya kubona ngo telefone ndabona ari kuhamagara katwitabe uyu ngo ahise agenda yabipaga oya se kandi bantu mu bipa rwose namwe muba muri kutubabaza mesaje ndabona bari kwandika rwose BTN TV hano wi mwiriwe neza ngira ngo wajya kureba televiziyo yawe ngaho tubwire igitekerezo inyunganizi n'icyifuzo turashaka ko nimuza kugera mu Mavubi ego muza kutubwira Haruna Niyonzima yaba yarahamagawe Haruna Niyonzima ntabwo yahamagawe muze kutubwira bari abahungu bacu bavuye muri APR bagiye hanze Manzi Thierry ndetse Babyiringiro Lage umukino aheruka gukina ikipe yabo yatsinzemo ibitego 4-1 Byiringiro Lage atsinda igitego hanyuma Boneri ikipe yabo na Manzi Thierry yamaze kuva muri CAF Champions League batsinze igitego kimwe ariko undi mukino wari batsinzwe ibitego bibiri bityo bituma bavamo Mangwe ndewe aracyari marakina champion akadufasha kuko dufite tekinike ni umuntu ugomba kumwongereza bakadufasha ikipe y'igihugu rwose turashaka ko itera imbere urwego rwayo ruri hasi cyane bitewe n'uko barakinyika atari byiza yego murakoze cyane murakoze yari madudu sawa sawa hanyuma rero mbere yuko tujya muri update ba Karebu ndetse na shampiyona yo kumugana n'andi mashampiyona agiye atandukanye reka nkubwire ko dufite abafatanyabikorwa bagiye batandukanye badushyiriremo Star Times Eve rwose anadushyiriremo Star Times hanyuma anadushyiriremo Star Times aradushyiriramo na One Star Times na Multi Smart TV dushyiremo Star Times ndetse na Multi Smart TV ubundi twebwe tugaruke mu kanya imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje promosi
yo. Gura bonwa y'kwezi urebe yisumbuyeho. Gura buke yo hejuru uhabwe imisitaro y'inyongera. Kubafata buguzi bashya. Dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri hari filime zikunzwe ku isi. Cyorwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. N'ukikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times kuri Chino binagiye buri wese. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Mubyeyi musore nawe nkumi wifuza gushinga urugo, ese waba wibaza icyo wakora kugira ngo utazabura amafaranga y'ishuri ry'umwana wawe? Prime Life Insurance yakuzaniye igisubizo cy'ubwishingizi bw'amashuri, aho igihe cyose ayo waba ufite yose n'icyo waba ukora cyose wabasha kuzigamira amashuri y'umwana wawe. Wabikora ukanza akanyenyeri 177 urwego ugahitamo 4 umurage w'amashuri. Ubwizigame buhera ku mafaranga 200 gusa kandi bigakorwa inshuro ushaka. Uko wizigamye Minerva ugezeho izamuka uyireba ku buryo ihangana n'izamuka ry'ikiguzi cy'uburezi. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 13 20. Yes, hanyuma rero reka dute duhera ku makuru y'imikino agezweho ngo ni sports update ariko tujye tuzivanga uko nabivugaga n'imikino iraza kuba ikinwa mu bihugu bigiye bitandukanye iby'abaturanyi ndetse n'ibyo ku mugabane w'Uburayi. Tujye tubivangamo na sports update ngo ni ku matransfer cyane cyane turibuze kwibandaho uno munsi. Bimenyimana Bonfils Caleb n'umukinnyi wakinye mu kipe ya Rayon Sports akira mu kipe ya Kaizer Chiefs ndetse n'ikipe ya Vital yo mu gihugu cy'u Burundi. Kugeza ubu nyuma yo Kaizer Chiefs musezerere yahise asinyira ikipe ya Al Ahly Benghazi akaba ari umukinnyi ugiye kuzara n'ikipe ya Rayon Sports yahoze akinamo ayijyana mu matsinda. Yego, umukino rwose wa mbere bazakina muri uku kwezi bazakina na Rayon Sports yahoze akina rwose akinira kandi ukanabona ko ajya kuna no kuyiba hafi pe niyo ukunda kuba hari kenshi nyari no mu biruhuko abakorera imyitozo muri Rayon Sports n'igihe aza kureba na match Rayon Sports rwose ni umwe mu bakinnyi baciye muri Rayon Sports ko wigaragariza urukundo. Ubwo rero urumva ko ni umukinnyi wavuye muri Rayon Sports ujya ukunda kuyireba rwose ariko ugiye kongera kuyibura nayo noneho ari ya adversaire imikino ya CAF Champions ya CAF Confederation Cup. Hanyuma mu gihugu cy'u Burundi shampiyona yabo nayo iraza kuba ikomeza ku munsi wa gatatu. Ni shampiyona yitwa Primus League Burundi 2023-2024. Ikipe ya Interstar ikina n'ikipe ya Moso Sugar, mu gihe kandi ikipe ya Amasipiri ikina n'iya Aigle Noir. Magara irakina na Dynamic, hanyuma Musongati ikina na Messager Ngozi. Olympic Star na Flambeau du Centre, Tigre Noir irakina na Bumamulu. Rukinzo FC irakina n'ikipe ya Vitalo FC, mu gihe kandi Kayanza iza gukina n'ikipe ya Tel Aviv. Mu gihugu cya Kenya nimugoroba naho bakinaga umunsi wabo wa mbere wa kabiri wa shampiyona. Bakinaga rwose nimugoroba baje kunganya igitego 1-1, ariko hari indi mikino iri buze kuba kuri uno munsi. Ikipe ya Ulinzi Stars iraza gukina n'ikipe ya Gor Mahia, ikipe ya Tusker FC iraza gukina n'ikipe ya Kariobangi Sharks, mu gihe kandi ikipe ya Muranga
yaza gukina n'ikipe ya Kakamega Homeboys. Ikipe muri Nigeria rako muri Kenya. Muri Kenya hariyo umujyi wa 10 Rwanda. Emeri mvuye kure. Nchamari bazase kubera iki ubundi ataki atahamagawe. Ubundi habuze iki? Kini kibazo buresi yibaza ariko amahitamo y'abatoza abatandukanye kugira ngo ivi rwose ari amafoto nawe namaze kumuha yo kugira ngo dukomeze guha abantu update amafoto rwose yagenda nayo yabaha kubera ko umukino w'ikipe ya Young Africans yego n'ikipe ya tayari rwose ikipe Young Africans n'ikipe ya Al Hilal bazakinira kuri Kigali Pele Stadium muri second preliminary round umukino rero uzabera kuri Kigali Pele Stadium kubera ko ubanza uzabera kuri ubanza uzabera muri Tanzania niho umukino ubanza uzabera ngira ngo undi mukino rero nawo uhari uno munsi muri Afrika ngira ngo yenda even nawo yawobereka umukino uribuze kubera mu gihugu cya Afrika y'Epfo ni derby yo muri Afrika y'Amajyepfo derby yo muri Afrika y'Amajyepfo rwose nayo ubona ko niho umukino ubundi ubuhatse iyindi umukino uzaguhuza ikipe ya Kaizer Chiefs ndetse n'ikipe ya Mamelodi Sundowns ikipe ya Kaizer Chiefs chifte ni derby mu byukuri abafana bari benshi stade barakubise yuzuye ariko yewe numva muri ishobora kuza gukora akantu rwose iyo ni umukino rwose uri buze kuba kuri uno munsi ku isaha y'isaa 9 yabo rero ni umukino wo muri championnat yabo muri South Africa yo rwose ni championnat iri pro iri pro kabisa ubwo rero ahangwa ni muri sport update nge ntabwo na za fixtures hanyuma muri English Premier League nimugoroba bagendaga bakina umunsi wabo wa kane wa championnat English Premier League ikipe ya Luton Town yakinaga n'ikipe ya West Ham biza kurangira ikipe rwose ya West Ham itsinze ikipe ya Luton Town ibitego bibiri kuri kimwe umukino waje kurangira nta karita y'umutuku nimwe ibonetsemo ahubwo habonetsemo amakarita y'imihondo abiri imwe ya West Ham ndetse ikarita y'umuhondo ya Luton Town hanyuma indi mikino iri buze kuba umukino wa Sheffield United ndetse n'ikipe ya Everton uraza kuba mu gihe kandi kuri rwo ikipe ya Everton abakinnyi bavunitse barimo benshi barimo Coleman akazamo Andre Gomez akazamo Deli Ali akazamo Calvert-Lewin ako Calvert-Lewin uravunika akazamo Jack Harrison ndetse na Dwight McNeil mu gihe kandi kuri rwo ikipe ya Sheffield United yavunitse witwa Flecky Ben Osimbon akazamo Max Lowe akazamo Ryan Brest Blue West akazamo Norlington ndetse na Daniel Gibson aho ngana bakinyi bavunitse ariko Nottingham yanaguza bakinyi attention na ini Sheffield United undi mukino wenda navuga uraza kuba uno munsi ukomeye umukino w'ikipe ya Chelsea rwose ni ikipe imaze iminsi arimo imuri mu iratsinda ubundi kanganya ubundi ka urabona ko ntabwo biri kugera neza cyane ku ikipe ya West ya Chelsea kuko nk'ubwo n'abakinnyi ifite nabo bavunitse harimo itwa Christophe Kunku iraza gukina n'ikipe ya Nottingham attention nayo kandi n'ikipe nabonye itarakana Christophe Kunku yaravunitse azagaruka mu kwezi kwa 11 witwa Trevor Chalobah ntabwo baramenye azagarukira Rich James nuko Mihaly Mudryk nuko Badiashile mu kwa 9 urukumva Wesley Fofana mu kwa 3 2024 hanyuma uwitwa Broja mu kwa 9 Chukwumeka mu kwa 10 ikipe ya Chelsea ifite ibibazo kandi ngo ikipe ya Nottingham Forest ishobora kuza gutsinda kuko nk'ubwo ikipe ya Chelsea abitezwa ashobora kuza kubanza mu kibuga harimo umuzamu Sanchez mu gihe defense ari accept Disasi Thiago Silva Levi Colwin mu gihe kandi bafite Moses Caicedo ndetse na Garaga muri Mediane ndetse na Fernandez mu gihe rero Ben Chilwell araza kuba azamuka ico ruhande rwose abataka kaza kuba Malo Gusto ndetse na Raheem Sterling na Jackson batakabije ku ikipe ya Chelsea rwose iri kumbabaza cyane yaravunikishije cyane Brighton na Newcastle reka maze ngwire Manchester City ndetse n'ikipe ya Fulham Manchester City nayo Kevin De Bruyne azagaruka mu kwa 12 murabizi John Stones aragaruka vuba na Akanji uno bakinyenda Akanji ni without football bimo bira
cyavugo gushidikanywaho mu gihe kandi ku kipe ya Fulham William yaravunitse nawe cyabigacyari gushidikanywaho witwa rero Basse yabonye amakarita abiri y'umuhondo ku mukino wakiragamo n'ikipe Arsenal bituma abona ikarita y'umutuku kindi wamenye wenda kuri no mukino w'ikipe ya Manchester City mu nshuro bamaze guhura Manchester City yatsinze imikino 38 mu gihe ikipe ya bamaze kunganya imikino 16 ikipe ya Manchester City yatsinze ikipe ya Manchester City yatsinzwemo imikino 17 niyo batsinze niyo bayitsinze umukino urubuze guza ikipe ya Brighton ikipe ya Newcastle umukino yo ku giti cyanjye ubundi yo ni nawo navuga ko nyuma yo wa Man United ikipe ya Chelsea ah Man United Arsenal nyuma wa Man United Arsenal niwo mukino waza kuba ukomeye w'umunsi ikipe ya Newcastle Makiro yaravunitse cyane Emil Kafut yaravunitse Joe Willock mu kwa cyenda aragaruka muri uku kwezi Steven Botman ntago waramenye azagarukira ndetse na Lewis Hari uzagaruka mu kwa cyenda kurandu ikipe ya Brighton Jacob Model yavunitse ligama inshuti yanjye rwose bita Julio Enciso nako karavunitse nakana gato kunkunda byataye akakiri gato kari jeune Kipe ya Brighton imaze gutsinda imikino mu mikino 32 amaze guhura Brighton yatsinzemo 12 banganya 9 Newcastle itsindamo 11 umukino heruka Brighton yahutsinze Newcastle ibitego 2-1 hanyuma ku mukino ikipe ya Arsenal izakinamo ku munsi wejo ni ikipe ya Manchester United Chris ni iyi ekipu ndi rw'amahirwe kuri uyu mukino Man United abaza mubwira abakinnyi bavunitse Manchester United yavunitse witwa Tom Heaton umuzamu wungirije sibyo Rafael Varane Luke Shaw Mason Mount Tyler Malaysia ndetse na Kobbie Mainoo abakinnyi bavunitse kandi w'ikipe ya Arsenal Julian Timber uzagaruka mu kwezi kwa mbere ndetse na Mohamed Ernini kipiri kwamerwe ni maze kukubwira bavunitse kabana ngiye n'imikino heruka muri championnat yo yashize Manu yatsinze Arsenal bitego 3-1 mu mukino wa mbere muri Fazale mu gihe umukino wa kabiri Arsenal yatsinze Manu bitego 3-2 mu mukino ariko gukina bakina muri Amerika Manu yatsinze Arsenal bitego 2-0 bagiye no muri penalty Mani itsinda Arsenal penalty 5-3 ni ekipe iri guhamahirwe ekipe ngiye mbona naho amahirwe Manchester United kubera ko ni ekipe akenshi ujye ubona ko cyangwa se turakurikira ubona ko gikunda gutsinda Arsenal tunarebye mu nshuro zose head to head Mani iri hejuru ya Arsenal ikindi na match iheruka gusu bigarutse rwa ati Man United yatsinze wenda Precision babitandukanye ariko match ya championnat bifite nini sura bifite nini bisigura cyangwa bifite ibindi bisobanuro ni Manchester United mu by'ukuri iri kurwana no gushaka gukomveka ni Man U tugibukanye neza yatsinze Wolves match ya mbere idakomveka ihura na ekipe ya Tottenham itsinda ubona ko Man U iri hasi yarushijwe Man U yakinye na Nottingham Forest iyitsinda 3-2 bigoranye bisaba icyo bita extra individuel n'ikarita y'umutuku sibyo yasize ikarita y'umutuku kuri Nottingham bisa ariko ni nubwo ngo ni ku mukinnyi ku giti cye bifatira icyemezo nka Marcus Rashford iza guterwa neza na Bruno Fernandes ayitsinda Manchester United ibona intsinzi ivuye inyuma yabanje gutsindwa ibitego 2 ni umukino Man United iribuze cyangwa se izazamo ishaka kwereka ko abakunzi bayo igihari ishaka kwereka abandi opene mu rwango abandi bahanganye ko iki ari ikipe ikomeye kandi mwaka igomba kuba ari umwe mu machallenger muri ku gikombe cya Premier League mvuga ngo ni match yoroha yaba ari Manchester United irashaka itsinzi yaba ari Arsenal irashaka gutsinda ni amakipe mu by'ukuri la season nari yari hejuru ya Man U yitwaye neza ku wa kabiri kuri City
mukubona ko n'imikinire mu byukuri ese nabonaga ko l'équipe ubona ko bitwe nuko uvuga ngo isanzwe ikinira na TikTok mu buzanzwe ariko ni équipe ubonaga kuri hejuru ya Manu. Man United rero uyu mwaka ifite urizo rikomeye ryo kushaka kwigarurira ruvuga ngo kugarurira igitinyiro ndetse ikongera ikagarura n'abafana bayi muri kabereka ko uyu mwaka noneho iri serious bitandukanye n'imyaka ishize kuko nimba Manchester United mu myaka nk'inga ishize ruvuga ngo yarwandaga no kugaruka muri Big Four ikaba yarabibonye ubaho kigeze n'agarwa ngo ni Big Four kuko Champions League zayikina hano mwabigarutse n'itsindirimo ibu ni none ubu ni umukonkiri ushaka igikombe ntabwo ari kuvuga ngo turi kwibaka ngo turashaka ngo imyanya myiza ibyo byararangiye Tenyaga nawe ageze icyo cyo gushaka kurwanira igikombe kuko imyaka abayobozi ba Manchester bamuhaye yo kwibaka yari yubatse sura no bizakunda byashoboka gute ne equipe mu byukuri nubwo ku isoko ry'ugura n'igurisha itaragaragereho cyane uyu mwaka imvuye ngo irabomoye izanye nka rutayizamu izina rikomeye yaguze mu mediateri izina rya Atari muguze umutanzi w'amafaranga menshi bakuye masi bakuze Mount Mason Mount bakuye muri ekipe ya Chelsea bamuye Tammy nawe nubwo wenda atari kuri calibre ngo ni umukinnyi waza gukwikoreza Maniu bahonye kandi gasore gatoka izajya gakina kuri gatatu Reguilon, Sergio Reguilon. Musore rwose ngiye mwiruka performance akiri muri ekipe ya Tottenham. Ahundi no yarara ariko imyaka ibiri ntabwo yagenze neza. Uyu nguyu n'uwashize '2025-2024 ntabwo ari kugenda neza. Ntabwo ari kugenda neza. Urumva ko na Man United baje kubera imvune ya Rukshaw ndetse na Malaysia. Kubera ko bose baravunitse kandi bakina gatatu. Urumva ko rero byari bigeze aho umutoza Ten Hag afata Diego Dalot umukinnyi wo kuri kabiri akamwinjika kuri gatatu. Naye n'ubusi yari afite. So, ekipe ya Manchester United rero birashoboka ko ni ngere ko yanaguze Amrabat n'ubwo tuzogarukaho. Turibuze ko twigarukaho. Ni ekipe mbona ko byashoboka ko yatwara igikombe mu gihe ikijyanye n'imvune nubwo nawe ziteguza nta muntu uzifuza bari Man United zifuza Arsenal whatever na za Chelsea na za Man City ariko kuri ekipe afite yahatana adashatse kuvuga ngo reka ngiye kurwanira ngo Champions League ngo reka ndwanire FA Cup oya bakavuga ati twebwe reka twikonsentre yes nuko nkuru bemeze ku mukino ikipe ya Arsenal yakinyemo n'ibuze gukinamo n'ikipe ya Manchester United kuri iki cyumweru bamaze gukina imikino myinshi cyane ikipe ya Arsenal yatsinzemo imikino 84 mu gihe banganyije imikino 53 hanyuma rero imikino 99 ikipe ya Manchester United niyo yatsinze nkuko nakubwiraga rero umukino baheruka gukina n'umukino ikipe ya Manchester United yatsinzemo ikipe ya Arsenal ibitego bibiri ku busa ndetse banateye penalty iza gutsinda ni umukino uri buze kubera kuri Emirates Stadium rwose niho umukino uri buze kubera nk'ibisanzwe rero umutoza ni Arteta abari buze umutoza ni Arteta ndetse na Ten Hag kuri na Ten Hag hanyuma inda probable lineup bashobora kuba bazabanzamo ku munsi w'ejo Ramsdale mu izamu cy'ikipe ya Arsenal Ben White kabiri William Saliba ndetse na Gabriel Magalhaes ndetse na Zinchenko kuri gatatu hanyuma mediateur Martin Odegaard Declan Rice ndetse na Thomas Partey mu gihe kandi Bukayo Saka Edward Edikent ndetse na Martinelli bari buze kuba babanza ku buryo kwataka mu izamu cy'ikipe ya Manchester United ashobora kuzabanzamo Andre Onana ndetse Van Bissaka Victor Lindelof ndetse na Sandro Martinez na Diego Dalot akarubaza gukina muri defense Mediane ishobora kuzabanzamo babiri barimo Casemiro ndetse na Eriksen batatu bazaba bari imbere yabo bashobora kuba bari Anthony ndetse na Bruno Fernandes na Jordan Sancho hanyuma Marcus Rashford akaba ari we wa kwataka kuri table ikipe ya Arsenal ku bimeze iri ku mwanya Manchester United iri ku mwanya wa munani ifite amanota 6 ikipe ya Arsenal iri ku mwanya none kwibona biragoye iri ku mwanya wa gatanu ifite amanota 7 nuko koro bimeze muri English Premier League ariko reka mujyane no muri La Liga Santander nabo
barimo baragenda bakina imikino igiye itandukanye bageze ku munsi wabo wa kane wa shampiyona imikino rero ku mugoroba habaga umukino wa Gadiz ndetse n'ikipe ya Villarreal imaze ikipe ya Villarreal itsindwa na Gadiz ibitego bitatu kuri kimwe igitego cya mbere cyaje kuboneka ku munota wa 10 gitsinzwe na Villarreal ku musore wa gitsinze witwa Solot mu gihe kandi Chris Ramos yaje gutsinda igitego ku munota wa 18 ku ruhande rw'ikipe ya Gadiz mu gihe kandi Darwin Matches kuri penalty yaje kwitsinda ku munota wa 30 igice cyambikiza kurangira ibitego bibiri bya Gadiz kuri igitego kimwe cya Villarreal mu gihe kandi Darwin Marquez n'umuntu yaje gutsinda ikindi gitego cya kabiri kuri ku munota wa 50 maze ku munota wa 22 witwa Pedraz yaje gutabona n'ikarita y'umuhondo. Hanyuma undi mukino wabaye n'umukino wahuzaga ikipe ya Celta Vigo ndetse n'ikipe ya Almeria waje kurangira ikipe ya Celta Vigo itsinze ikipe ya Almeria ibitego bitatu kuri bibiri ibitego byaje kwinjira mu gice cya mbere bitsinzwe na Unai Nunez ndetse na Larsen umusore w'ikipe ya Celta Vigo. Hanyuma ikipe ya Almeria za gukora comeback Sergio Akiem ndetse na Sergio Arribas baza gutsinda ibitego ku minota 54 ndetse n'umunota 68 umukino ugiye kurangira ku minota wa 87 Swedberg aza gutsinda igitego kuri ndwi ikipe ya Celta Vigo bityo rero umukino uza kurangira amakarita y'umuhondo yaje kuboneka mu kino ni amakarita abiri yonyine ku ruhande rw'ikipe ya Almeria yaje gutyaje ko hayo karita y'umuhondo ari Mark Pires Mark Pabiri mu gihe kandi waje kubona ikarita y'umuhondo kuri ndwi ikipe ya Celta Vigo ari witwa Manu Sanchez ku minota 55. Indi mikino ihari umukino wa Real Sociedad uraza guhuza Real Sociedad uraza guhura n'ikipe ya Granada ku isaha isa 8 Real Madrid uraza kubicara n'ikipe ya Getafe ifite imvune nayo zirimo Thibaut Courtois azagaruka mu kwa kane 2024 mwaka wose urarangiye Dani Ceballos agaruka muri uku kwezi Ferland Mendy aragaruka muri uku kwezi Eder Militao we ntibazi n'igihe azagarukira nawe ushobora kumara shampiyona yose witwa Vinicius mu mpera z'uku kwezi kwa cyenda mu gihe Ceballos urimo hagati mu kwa cyenda ndetse na Mendy hagati mu kwa cyenda witwa Arda Güler nawe ntabwo bazi igihe azagarukira umusore ukiri muto cyane rwose arakipe Real Madrid rero ariko nubwo ifite imvune birateka biravugwa ko cyangwa se probable line up iyo ikipe ishobora kuza kubanzamo harimo Kepa mu izamu Dani Carvajal Rudiger David Alaba ndetse na Fran Garcia mu gihe abamediateur ari Edward Camavinga ndetse na Oriol Tchouaméni hamwe na Fede Valverde mu gihe kandi Jody Bellingham witwa Joselu ndetse na Rodrigo baza kuba bakina ku bataka ndi umukino uri buze kuba n'umukino ikipe ya Deportivo Alavés iraza guhuza ikipe ya Valencia Real Betis iraza gukina n'ikipe ya Rayo Vallecano ikipe ya Girona izakira ku munsi rero n'ikipe ya Las Palmas mu gihe kandi Mallorca izakina n'ikipe ya Athletic Club Athletic Bilbao ndetse Atletico Madrid izakina n'ikipe ya Sevilla cyane ikipe ya Sevilla rwose Atletico Madrid nayo ibona yibe wowe Atletico Madrid uzimvune ifite mana we umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi harimo uwitwa Vitolo Vitolo azagaruka mu kwezi kwa mbere kurimo kurarangira uwitwa Koke azagaruka mu kwezi kwa cyenda kurimo kurarangirwa ni muri kuno kwezi uwitwa Saul Niguez azaga ntabwo baracyari gushidikanywaho mu gihe kandi Memphis Depay azagaruka mu kwa cyenda kuno kwezi kurimo hagati mu gihe kandi Jimenez azagaruka muri kuno kwezi hagati mu gihe kandi uwitwa Thomas Lemar nawe aracyari muri gushidikanywaho mu kwezi kwa cumi na kumwe gutangira uwitwa Reinildo nibwo azagaruka. Undi mukino ni umukino uzaba ku isaha saa tatu ku munsi w'ejo uzahuza ikipe ya FC Barcelone izahura n'ikipe ya Osasuna. Ikipe ya FC Barcelone rwose imeze neza cyane ifite abakinnyi barimo Ter Stegen bashobora kuba babanzamo Sergio Roberto Jules Koundé De Jong Alex Barde mu gihe kandi Gundogan Oriol Romeu ndetse na Gakoman ikipe zikugura Oriol Romeu burya agiyeyo cyane Pablo Gavi nawe ashobora kuba abanzamo Rafinha Lewandowski na Ferran Torres mu gihe ikipe imvune ifite irimo uwitwa Inigo Martinez uzagaruka muri kuno kwezi kugeza mu hagati Christensen nawe nuko uwitwa Ronald Araujo nawe azagaruka mu kwa cumi kugeza mu hagati ndetse n'uwitwa Pedri nawe azagaruka mu kwa cyenda ngomba kugira ngo babwire no ku mugabane w'Uburayi ukuntu bimeze kandi nzabwo mbabwire ko no muri Ligue 1 bakinaga
Nazo mubwire muri Serie A kumva muri Serie A naho bakinaga umukino ko habaga n'umukino wa derby. Ni Serie A bakinaga umukino wa derby n'umugoroba equipe ya Mourinho yaje ya Mourinho rwose nabyo bitangiye kuba agaterera nzamba yakubiswe n'equipe ya Mira AS dore ngo Mourinho rwose nubita Rafael Musore umunya Portugal umukino waje kuba n'umukino wabanje kuba n'umukino Sassuolo uragamo n'ikipe ya Hellas Verona ikipe ya Andrea witwa Andrea Pinamo aza gutsinda igitego ku minota 11 kuri kugurana n'ikipe ya Sassuolo mugiye kandi witwa Cyril Gong aza kukishyura hanyuma ku minota 56 ku minota 33 Berardi aza guhita agitsinda ku ruhande rw'ikipe ya Sassuolo witwa Berardi n'umuri kuri penalty aza guhita atsinda igitego cyagatatu cyaje guhita kibahesha insinzi ku ruhande rw'ikipe ya AS Roma akinagamo n'ikipe ya Mila AS abakinyi baje no kubanzamo ku mpande zombi muri rw'ikipe ya Mila AS kumutoza Jose Mourinho yarabanjemo abakinyi bakoresheje system ya 3-5-2 wa defense batatu bari witwa Machini Smalling ndetse na Laurent kandi witwa batano muri Mediane arimo witwa Cristante akazamo Paradise akazamo Awale ndetse na Nicolas Zalaweski ndetse na Zeki Siliki abataka bari Erisha Lawi ndetse na Belotti abataka biki urano rw'ikipe ya Mila AS yakinishije witwa Stefan Pioli yakinishije system ya 4-2-3 umwe mwiza mwibisanzwe ni Menyane mugiye kandi abataka abadefenseri barimo witwa Fikayo Tomori waje no gwekarate umutuku yarari kumwe na Malik Tiawe mugiye kandi Karaburia yaje ari gukina kuri kabiri mugiye kandi gatsoraho witwa Theo Hernandez Krunic ndetse na Ruben Loftus-Cheek uyatutse mu ikipe ya Chelsea yari gukina muri Mediane hanyuma abandi batatu ari gukina inyuma ya Giroud barimo Rafael Leao akazamo witwa Legendas ndetse n'uwitwa Christian Pulisic maze umukino uza kurangira ikipe ya Mila AS yitwaye neza ku munota wa 9 Olivier Giroud yaje guhita atsinda igitego kuri penalty mugiye kandi Rafael Leao yaje kugitsina ku munota 48 ku munota 90 ngiye minota ibiri nyongera witwa Spinazzola aza gutsinda igitego kimoza amarira kurandi gukipe ya AS Roma andi mikino uribuze kuba Bologna na Cagliari Udinese na Frosinone ndetse Atalanta aza gukina n'ikipe ya AS Monza Napoli ikina n'ikipe ya Lazio Roma Fiorentina ku munsi w'ejo izakina n'ikipe Inter Domira Torino na Genoa ikipe ya Empoli kino ikipe ya Juventus Lecce kino ikipe ya Serentana iyo mikino niyo ihari muri La Ligue muri Serie A hanyuma muri Ligue 1 naho nabonye bakinaga n'uzo nahisemo kubabwira rwose champions zose zo ku mugabane w'u Burayi yitwa Nantes yaganyaga n'ikipe ya Olympique de Marseille igitego kimwe kuri kimwe witwa Ismaël Sarr ya Senegal aje gutsinda igitego kuri munota wa 4 ku munota 39 witwa Mohamed umusore w'umunyamisiri nawe aza gutsinda igitego ku munota 39 kuri rw'ikipe ya Nantes ariko witwa Mempiu aje kubona ikarita y'umutuku ku mukino kuri rw'ikipe ya Nantes umukino uza kurangira gutyo indi mikino ni ikipe ya Brestol aza gukina n'ikipe ya Stade Rennes mugiye kandi ikipe ya Lens aza gukina n'ikipe ya Monaco Toulouse aza gukina n'ikipe ya Clermont Lille aza gukina n'ikipe ya Montpellier Le Havre aza gukina n'ikipe ya Lorient Mens aza gukina n'ikipe ya Stade de Rennes mugiye kandi Nice aza gukina n'ikipe ya Strasbourg mugiye kandi Paris Saint-Germain aza gukina n'ikipe ya Olympique Lyon umukino uzaba ukomeye cyane ku isaha y'isaha 4:45 ku cyumweru ku munsi w'ejo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 muri transfer naho ibivugwa ni byinshi cyane amakuru ya transferi avugwa ni menshi cyane kubera ko amakuru kuno munsi nibwo nimugoroba nibwo Mercato yaje kuba irangira isoko ry'igura n'igurisha nibwo ryaje kuba rigana ku musozo cyangwa se riteko akadomo hanyuma bwo mu mpeshyi Sofiane Amrabat aza gukinira ikipe ya Manchester United ijambo rimwe kuri Sofiane Amrabat mu Saudi Player uje kugira icyo akora nyine kuko Manchester United dinamini nziza ifite aje kurisha bench Casemiro se cyangwa aje gufatanya na Casemiro namaje kubona mu Saudi Player hanyuma mu ikipe ya FC Barcelona basinyishije uwitwa Joao Cancelo ndetse na Joao Felix umusore muri Portugal rwose ikipe yaguze neza yaguze ikintu mwiza gukina muri Atletico agatizwa muri Chelsea ibigende neza aze kwisanga muri Barcelona kuri stirile ziwe bizamufasha muri ekipe ya Barcelona Joao Cancelo nawe umusore mwiza ubona ko ntago nyina shininga ngo bigere kuri level yo hejuru cyane ariko n'abasore nyine ubona
bazaba bari muri groupe ya Barcelona. Gye cyo nakunze aba nabakinyi bashaka kuzafite ngo mu mukino wa Barcelona kugera ko. Nabakinyi batakina panique. Batambaza gukina nako. Bina kubwiraga. Hanyuma yuko uwitwa Mendy yerekeje mu gihugu cy'u Fransa avuye gufungwa waruvuye mu bihano nawe akaba ari Mason Greenwood. Greenwood nawe yavuye mu kipe ya FC Barcelona, avuye mu kipe ya Manchester United ahiterekeza mu kipe ya Getafe. Jimmy Getafe ariko bitoroshye ni nambara zikomeye hafi kubura hafi ku isoko rimufungiraho hafi kugenda transfer ye itinzwa ariko ku mahere rwose ku bakunzi ba Greenwood yaje kuba yisanga muri Getafe nagende nyine renonce cyo bita kariyeri. Uwitwa Colomwani Eintracht Frankfurt yahise ifata icyemezo avuga ati rwose Colomwani igire mu kipe ya Paris Saint-Germain ugire wanyu mu gihugu cy'Ubufaransa ubwo asanzeyo Kylian Mbappé lote asanzeyo ndetse na uno musore atutse mu kipe ya Barcelone Dembele. Uyu Colomwani twite iki kuri attack irimo Dembele Colomwani na Mbappé bantu bihuta gusa bihuta rwose ko nabakinyi bafite icyo bita andirance yabiri hejuru barihuta cyane. Ikibazo cyane nuko Dembele avunika gusa aravunika nicyo kibazo cyane ariko aba babiri Mbappé na Colomwani. Breaking news, Mitima Isaka yongerewe mu bakinnyi. Amashya Mitima Isaka rwose yongerewe mu bakinnyi bagomba gukina match na Senegal y'Amavubi. Twarabivuze baragura bona. Ese cyane n'ese guhamagarwa nta na kintu ibyo. Ariko nta kiyo kora pakayibona. Havuyemo ndese mongiyemo gutu. Mongiyemo rwose. Mu baranse. Mu baranse. Ariko zi yarabikwiriye by the way. Twarabivuze rwose twarabivuze. Ndahamya neza nashidikanya ko impamvu bakibayira basubiye bagiye mu kipe y'igihugu amavubi. Nuko bari itangazamakuru. Sefu n'uwitwa Mitima itangazamakuru pe. Twaravuze bamwe bakandi wanditse kuri sati muri comment arandika kuri Twitter ngo se ngo Mitima Isaac ni umunyamahanga. Hari n'undi wanditse ngo se ngo ikipe ngo yese afata ataginga nyine afata Sefu na Mitima Isaac avuga ati se aba bahungu babiri bafite umuziro muri equipe ya Sandari. Bana Sefu ni bena yarahamagara. Bana Sefu yarahamagara ariko Mitima Isaac rwose breaking news ubu tuvugana arajoininga bagenzi be muri camp izatangira. Hanyuma reka nkubwire ko twebwe ayo twari twabateguriye yarayangaya mukomeze kugira amahoro y'Imana kandi turabashimiye cyane kuba mwafashe igihe kingana amasaha abiri mukaba natwe twajya tugana ku makuru y'imikino abahamagaye abohereje ubutumwa abo tutitabye ndetse n'abo tutasomeye ubutumwa mwese mwihangana ariko nizere ko turabashimiye cyane. Hanyuma rero reka ngushimire nawe Chris wakoze cyane. Serge wakoze nawe wa gatandatu mwiza. Yego hanyuma rero na Yves wakoze cyane uri kubanga bw'ibyuma nawe yakomeze kugira wa gatandatu mwiza isabato nziza ku Adventiste weekend zo kubakunda kurya shuru.